Nshuti bakundwa bavandimwe b'umusaraba tubashimiye ko Uwiteka yakomeje kubarinda ibyo rero tubishimiye Imana ko natwe tukiriho duhumeka rero nikanika kanya tugezemo ko kwiga ijambo ry'Imana twongeye kubararika kugira ngo muze mwifatanye natwe kandi tubabutsa ko uyu munsi guhereza isaha kugeza isaha ya saa moya turaba tufite ibyigisho dufite abigisha babiri bari buze kudufasha mu ijambo ry'Imana rero turabararitse kugira ngo mube hafi maze dusangire ku byiza by'uyu munsi uri kuri mikoro ubayoboreye gahunda amazina nitwe Yamuremye Bertrand nkaba ndi kumwe na bene data bari buze kutugezaho ijambo ry'Imana rero turabararitse kugira ngo mubane natwe ubwo mbere yuko turari kumwigisha wacu wa mbere turabanza turirimbe indirimbo yo mu gitabo maze tumurarike aze kuza niwe uradusengera maze aduhe insanganyamatsiko y'uyu munsi rero turabashishikarije kugira ngo abataragera ku nyakira amajwi zabo baze kuzigeraho vuba kandi nabamaze kuhagera turagira ngo tubahe inimero mushobora gutangiraho ibitekerezo byanyu mwagize ikibazo cyangwa se inyungu mwabonye iyo nimero ni 078 5 3 2 5 7. Ndayisubiramo 078 5 3 2 5 7. Kubari hanze y'u Rwanda nta kamenyetso ko guteranya 250 5 6 8 5 3 2 5 7. Iyo niyo nimero mushobora kuba mwatwandikiraho ubutumwa bugufi SMS cyangwa se mukaba mwaduha byifuzo byanyu mucishije ubutumwa bugufi kuri WhatsApp. Tugiye kuririmba indirimbo ya 59 ivuga ngo Yesu umukunzi wanjye maze umwigisha wacu aze atangire. Yesu umukunzi wanjye mpa kuguhungiraho ubwo murabusuma n'umugarugwa cyane umpishe mukiza we kugeza uhitira unyobora hikinze nuku nkizu nyakide na bundi buhungiro mwamunyiro korere nunzi bukire rwose komeza ujyundengera nkwizigire wenyine ni wowe umpa imbaraga uhashya abanzi banjye simpugane na hato ngushime mwami Yesu kutagira icyo unyima usindagize urushye n'urwaye uramukiza urera bihebuje ntabwo ngutunganiye ndi mubi bikabije wowe urakiranutse ubabarira cyane kandi imbabazi zawe ziruta ibyaha byanjye nkeza nkomeze nere we soko y'ubugingo nkundira nkuvamemo unyuzura umutima nzagere ku bugingo.
Reka dushimire Imana kubw'urukundo rwayo rwatumye tubaho tugihumeka umwuka bazima nta gikuba cyacitse. Izina ry'Imana yacu nirihabwe icyubahiro. Rero tugiye kwigana ijambo ry'Imana muri kano kanya, ndetse twanatangiye amaterano yacu n'indirimbo. Rero reka mbere y'uko twiga, reka tubanze dusenge. Turagushimye, turaguhimbaje Imana ikomeye, tugushimye ukuntu ukomeje kutwigaragariza no muri kano kanya. Ushimye uko twahumeye ku mwuka w'abazima nta gikuba cyacitse, izina ryo nirimbazwe. Tugiye kwiga ijambo ryawe n'abo waremye, ntabwo benshi turebana, ubane nabo, ubafungure imitima yo kwakira ijambo ryawe, maze ijambo ryawe niribwa mu mitima yabo, maze nabo bakaryakira nk'ijambo ry'umwuka. Turaguhimbaza. Abagiye ugiye kurivugana umunyabyaha, nabo abari buryumve, utwejeshe amaraso ya Yesu Kristo, tubisa twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Rero reka dushimire Imana cyane, urukundo rwayo na nirwo rutumye tuba tugihumeka, izina ry'Imana yacu nirihabwe icyubahiro. Ku mazina yanjye nitwa Tugane Yesu Rure Josephu, kaba ndi umugorozi ukora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi, cyangwa se wemera ivugurura n'ubugorozi. Rero tukaba tugiye kwigana ijambo ry'Imana, insanganyamatsiko yayo y'iryo jambo turigana iratubwira ngo kubera iki isi yose izibasira abasigaye. Niyo nsanganyamatsiko tuza kwiganaho muri kano kanya, niyo itubwira ngo kubera iki isi yose izibasira abasigaye. Hariho akabazo buri muntu wese yakwibaza. Bibiliya ivuga ivuga umugore ariwe torero, ikavuga abasigaye, abo bose abantu bagomba kwitandukanya bakamenya umugore, bakamenya n'itorero ryasigaye. Ibyo tukamenya kubitandukanya n'ibitorero rizarwanya rikavuga na maraya, ni ukuvanga inyigisho z'ukuri n'iz'ikinyoma. Maraya mu byasho 17 ndetse n'ibyasho 12 havugwa mu mugore hagaze ku kwezi mfite ikamba n'inyenyeri 12. Ibyo byose bijye bitandukana, ariko umugore muri mu byasho 12 atandukanye n'uri mu byasho 17 ho handitse maraya uhetswe n'inyamaswa kandi ufite igikombe cy'ibizira mu tokeze. Noneho byasho 12 rero hakavuga umugore wari wambaye ibyera, kandi ibyo byera ni ugukiranuka kwa Kristo. Rero birumvikana ko abagore batandukanye, hamwe ni itorero ry'Imana mu bitandukanye, naho ahandi ni itorero rivanga ukuri n'ibinyoma mu byasho 17. Rero tugiye kwigana iyo nsanganyamatsiko, na nuko itubwira kubera iki isi yose izibasira abasigaye. Turajya muri Bibiliya. Muri Bibiliya turasoma mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 12, maze twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira. 12 umurongo wa 17 haranditse hatya ati, ikiyoka kirakarira wa mugore, kiragenda ngo kirwanye abo mu rubyaro rwe basigaye bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu. Niba mwabyumvise, ni ingingo ebyiri zatuma ikiyoka kirakarira abasigaye. Icya mbere, ingingo ya mbere, ni uko bazabakomeza amategeko 10 y'Imana. Iya kabiri, bazaba bafite guhamya kwa Yesu. Ibyo nanone turaza kubishimangira dusomye aba basigaye icyo bazarwanirira ni ikihe. Nk'uko Satani ikiyoka ari Satani kizarwanya basigaye bitona amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu, kizabarwanya kubera ko bazaba nabo bahagaze ku mategeko yayo. Ngaho nabo bazahagarara ku mategeko yayo. Ni muri Zaburi 119 umurongo w'ijana na 126 haranditse ngo,
igihe gikwiriye cyo gukora ku Uwiteka kirasohoye kuko bahinduye ubusa amategeko yawe. Imana irabireba ibona ko amategeko y'Imana suzuguye abantu bayakandagira uko biboneye, noneho iravuga ngo igihe cyo gukora kwanjye kirasohoye kuko bahinduye ubusa amategeko nashizeho cyangwa se ibyanditswe byera ibyo Imana yashizeho mu kuva 20 umurongo wa 3 kugeza 17 ko ayo mategeko yandikishijwe yandikishe urutoki rwayo agomba kumvirwa. None se izo mfatiro nizisenwa umuntu w'Imana cyangwa se abasigaye bazakura iki? Amategeko y'Imana narambuka arimbutse cyangwa se agakurwa cyangwa se agahindurwa, abana b'Imana bazakura iki? Ibyahishuye 11 umurongo wa 3 haranditse ngo reka turebe rino jambo. Haravuze ngo niba imfatiro zishinwe umukiranutsi yakora iki? Imfatiro iyo zishinwe nta kindi umukiranutsi yakora ni ukwerekana iby'Imana yashizeho bikaba byaraje guhindanwa na gahunda z'abantu, kandi ubwo amategeko y'Imana ngo azaba akuweho cyane bakibasira n'itegeko ry'isabato rya 4 ngo Imana izakoresha abantu kuko bazaba bakoze ku itegeko ryayo ryerekana ibintu bitatu mu itegeko rya 4. Harimo ibintu bitatu bikurikira. Icya mbere, harimo izina ryayo ndi Uwiteka. Umurimo ikora ni umuremyi. Ahitegeka ni mu ijuru no mu isi. Ibintu bitatu biri mu itegeko rya 4. Ikindi nimo kashe y'Imana iri. Ibyo bintu bitatu iyo biri mu kirango cy'umutegetsi uyobora igihugu nabyo biba byerekana ko afite ahayobora umurimo akora n'ahategeka. Iri tegeko rero rirakomeye mu mategeko yose arera koko, ariko itegeko ry'Imana rya 4 ngo niryo ririmo isezerano. Amategeko yose agomba kumvirwa, ariko irya 4 ni umwihariko cyane ko ni naryo rigiye kuba isibaniro ry'urugamba imbere yacu. Rero bantu b'Imana, ikidukwiriye ni ukugenda mu cyanditswe byera, mu byanditswe byera, nta kugenda, nta kongera, nta kugabanya, kugira ngo duhagarare mu byo Imana yashizeho kandi tukabihagararamo twemye. Guhamya kwa Yesu seniki ikiyoka kiragenda ngo kirwanye abo mu rubyaro rwe basigaye, icyo ni kimwe, basigaye bitonde amategeko y'Imana, icyo ni kimwe, kandi bakagira guhamya kwa Yesu. Mu byashe 19 umurongo wa 10 haranditse ngo uko guhamya kwa Yesu ni umwuka w'ubuhanuzi. Izina ry'Imana yacu nirihabwe icyubahiro. Rero abantu b'Imana bagomba guhagarara mu byashu muri mu byakuzwe n'intumwa igice cya 5 umurongo wa 29. Petero na Yohana barabakubise ngo bumvire amategeko y'idini y'Abayuda, bumvire ndetse n'abicyo gihe bangaga ku iby'Imana byavugwa na Yesu akavugwa. Mwumva ijambo basubije. Ijambo basubije ni irihe? Ibyakozwe n'intumwa igice cya 5 umurongo wa 29. Kubera iki isi yose izibasira basigaye? Niyo nsanganyamatsiko turimo kwigana. 5:29 reka duhere 25. Ariko haza umuntu arababwira ati dore ba bantu mwashize mu nzu y'imbohe bahagaze mu rusengero barigisha abantu, maze umutware n'abasirikari baragenda babazana ku neza kuko batinyaga rubanda ngo batabatera amabuye. 27. Bamaze kubashira imbere y'abanyarukiko, umutambyi mukuru arababaza ati ntitwabihanangirije cyane kutigisha muri rya zina? None dore mwujuje Yerusalemu ibyo mwigisha, murashaka kudushyiraho amaraso ya muhanuzi? 29. Petero n'izindi ntumwa barabasubiza bati ibikwiriye ni ukumvira Imana kuruta abantu. Isi yose mu gihe izibasira basigaye ni abazabakomeza amategeko y'Imana kandi bakagira kwizera nk'ukwa Yesu, kandi bagahagarara ku nyandiko ku mpamvu z'ibyo bizera abandi batazi. Niyo mpamvu isi yose izabibasira ariko kuko izaba itarabamenye.
Rero niyo mpamvu muzasoma muri Yohana impamvu bazibasira basigaye ngiyi. Impamvu isi yose zibasira basigaye n'ukubera iki. Yohana igice cya mbere twumve impamvu isi yose izibasira basigaye n'ukubera iki. Yohana igice cya mbere umurongo wa cumi yari mu isi ndetse ne wayiremye nyamara bisi ntibamumenye yaje mu bye ariko abe ntibamwemera icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana izina ry'Imana yacu nirihabwa icyubahiro umurongo wa karindwi uyazanwe no guhamya iby'umucyo ngo atume bose bizera icyakora se umucyo ahubwo niwe wahamije ibyawo uwo mucyo niwe mucyo nyakuri kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese yari mu isi uwo ni Yesu aza mu mwijima ariko umwijima ntiwamenya umucyo niyo mpamvu isi yose izarwanya abasigaye muri mu gitabo cya mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 15 reka turebe ijambo uko rivuga 15 umurongo wa 18 abisi ni babanga mumenye yuko babanje kunyanga batarabanga iyo muba bisi abisi baba babakunze ariko kuko mutarabisi ahubwo nabatoranije mu bisi nico gituma bisi babanga mwibuke ijambo nababwiye nti umugaragu ntaruta shebuja niba bandenganije namwe bazabarenganya niba bitondeye ijambo ryanjye niryanye naryo bazaryitondera ariko ibyo byose bazabibagirira babahora izina ryanjye kuko batazi uwantumye uwariwe izina ry'Imana yacu nabwo icyo rero isi yose mu gitabo cyitwa Service Chrétien cyangwa se umurimo wa Gikristo page 198 reka nsome muri no jambo twumve icyo risobanura 198 kubera iki isi yose izibasira basigaye 198 ndasomamo ijambo nkeneye cyane haranditse ngo tugomba gusobanukirwa ko ubutegetsi bw'abantu bwashizweho n'Imana kandi tukigisha ko kubwumvira ari inshingano yera mu gihe cyose butararenga ingabano bwemererwa n'ijambo ry'Imana nyamara igihe ibyo busaba binyuranye n'ibyo Imana idusaba tugomba kumvira Imana kuruta abantu ubutegetsi bugomba kumvirwa ni mu Roma 13 koko n'iby'ukuri no kubusuzugura ubusuzuguye Imana ariko igihe cyose buvuze ibinyuranye n'ibyo ijambo ry'Imana ritegeka tugomba gusubiza nka Petero na Yohana ngo ibikwiriye ni ukumvira Imana kuruta abantu haranditse hepfo ngo ibyanditswe byera bigomba kwemerwa ko bisumba amategeko yose ya kimuntu uku ni ku Uwiteka avuga ntibigomba gusimburwa na uku ni ku itorero rivuga cyangwa uku ni ko leta ivuga ikamba rya Kristo rigomba gushirwa hejuru rigasumba amakamba y'abanyacyubahiro bo ku isi izina ry'Imana yacu nirihabwa icyubahiro rero igikwiriye tugomba gusubiza mu gihe cyose ubuyobozi bwa leta bw'igihugu bw'isi bukigenda ku mategeko n'amateka Imana yawushiriyeho tugomba kubwumvira ariko igihe cyose bwanyuranije n'ibyo Imana isaba tugomba guhagarara amategeko y'Imana tukarengera ibyo Imana yandikishije muri mu gitabo cya Danieli reka turebe Danieli igice cya gatatu umurongo wa 13 turageza 18 haranditse ngo Sadurake na Meshake na Bedenego banga kuramya igishushanyo nuko Nebukadinezari ararakara cyane ategeka ko bamuzanira Sadurake na Meshake na Bedenego nuko babashyira umwami Nebukadinezari arabakabukana aravuga ati mbese Sadurake na Meshake na Bedenego nimwe mwabyitumye kudakorera imana zanjye imana bakoresheje une lettre minuscule inyuguti nkuru bivuze ngo nibigirwa mana hepati mbese Sadurake na Meshake na Bedenego nimwe mwabyitumye kudakorera imana zanjye no kutaramya igishushanyo kizabu nakoze nuko noneho nimwumva amajwi y'amahembe n'imyirongi
imyironge n'inanga n'isambuka n'amabura n'amakondera n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga mukemera kubarara hasi mukaramye igishushanyo nakoze uyu nine Nebukadinezaru wagikoze ni byiza ariko nimutakiramya ako kanya murajugunwa mu itano ry'umurirugurumana hepfo yababaje ikibazo aravuga ati mbese imana iri ubakizo iri ubakize amaboko yanjye niyihe bakoresheje inyuguti nkuru une lettre minuscule bivuze ko zari imana zibigirwa mana zabagiba buruni yaziziraga kubinebukadinezari atekereza ko arizo zitanga imvura urubyaro zigatanga amahoro nibindi ariko ba Meshaki na Abednego na Shadrach banga kuyikorera kuko bari baravuye wabi Yerusalemu arabanyagano bagiye arabanyagano binjiri baburoni bashaka kwerekana icyubahiro cy'Uwiteka 16 Sadurak na Meshaki na Abednego basubiza umwami bati Nebukadinezari nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo niba ari ibyo Imana yacu dukorere ibasha kudukiza mu itanwa ry'umurirugurumana kandi zadukiza ukoko kwawe nyagasani ariko nayitadukiza nyagasani umenye ko tutari bukorere imana zawe habe no kuramya ico gishushanyo kiza wakoze muzakurikirana kino kigisho ngo babajugunye mu itanwa ry'umurirugurumana kuko bari bahagaze ku mategeko n'amateka Imana yandikishije nta kongera nta kugabanya ngo mu itanwa ry'umuriro habonekamo undi muntu wakane yari umwana w'Imana ngo agendana nabo Saduraka na Meshake na Abednego ngo umwami yigira hafi n'itanwa riri kugurumana ngo arabakura ngo yemwe bagaragu b'Imana ishobora byose ngo nimusoke mu itanwa barasohoka ngo ntacyo babaye byerekana ko Igihe cyose duhagaze ku mategeko y'Imana, Imana izaturengera. Ariko nanone, ntukitwaze ko ushobora kuzaba nka Daniel ukajugunwa mu rugobo rw'intare nka Daniel ugashirwa mu itanura ntushye, ahubwo hari igihe byakubaho bikarangira ugapfa niko Imana iba yabishimye. Rero utajya wibwira ko igihe cyose ugiye mu karengano urenganirizwa ukuri ushobora bishobora kukugendekera nk'uko Daniel yagiye mu rugobo akavamo ntacyo abaye. Ahubwo ushobora gupfa nkuko bahusi bapfuye bazira ijambo ry'Imana ba Wycliffe ba Tindar ba Johnny Knox ba Eklompade bahari n'abandi baharaniye ukuri ku ijambo ry'Imana baravuga ngo ibikwiriye n'ukumvira Imana kuruta abantu mu gitabo cy'ibyahishuye igice cya 6 umurongo w'9 haranditse iri jambo rikurikira ibyahishuye igice cya 6 umurongo w'9 Haranditse hatya ati reka turebe iki jambo ry'Imana ritubwira kubera iki isi zarwanya isi yose zibasira abasigaye 6:9 umwana w'intama amenye ikimenyetso cya 5 mbona munsi y'igicaniro imyuka yabishwe waho ijambo ry'Imana n'ubuhamya bahamyaga batakanijwe rirenga bati ayi mwami wera ukuri uzageze kudaca amateka no kudahora bari mu isi uhorera amaraso yacu umuntu wese muri bo ahabwa igishura kera babwirwa kumara n'ikindi gihe gito baruhuka umvira ijambo kugeza aho umubare w'imbata bagenzi babo na bene se bagiye kwicwa nk'abuzuzurira nushaka uca karongo ku ijambo rivuga ngo kugeza aho umubare w'imbata bagenzi babo na bene se bagiye kwicwa nk'abuzuzurira ibi ni byabaye bizwi n'abasomyi b'ibitabo bitandukanye byabaye mu karengane ko hagati mu myaka yo hagati bitamu wa yenage kuva muri 538 kugeza mu 1798 aho hapfuye miliyoni zirenga 50 ku isi z'abakristo cyane mu Buraya bazira ijambo ry'Imana Ibyo birazwi kandi bizwi n'abanyabwenge batandukanye no mu bitabo bitandukanye ko aho abana b'Imana bapfuye bazira urupfu rubi ariko Imana yababwira ngo mugende muruhuke kuko imbere aha hari abandi nabo bagiye gupfa nkamwe uwo mubare wakuzura mwese nkazabahemba muri kumwe kuko niko byanditse ntabwo yahemba bamwe abandi nabo bari kiri ku rugamba ni ngombwa ngo abo bari basinziye n'abandi nabo bategereze Ibyo uzabisoma mu Waheburayo
urabisoma mu gitabo cy'Abaheburayo 11 ko tuzahemberwa rimwe 11 umurongo wa 39 haranditse ngo abo bose nubwo bamaze guhamywa neza kubwo kwizera kwabo nyamara ntibahabwa ibyasezeranijwe kuko Imana yatugambiriye kurushaho kuba cyiza kugira ngo badatunganwa rwose tutari kumwe. Birumvikana rero ko iby'Imana ivuga bigomba gusohora ijambo ku ijambo, itegeko ku itegeko. Haba kuki kabiri umurongo wa kabiri n'uwa gatatu haranditse ngo iby'Imana yavuze ubitegereze kuzaho bizaza kandi ntibizahera, naho byatinda ariko ntibizahera, niko Imana yavuze. Nanone uze kubisoma ko Imana ijambo ivuze rijya risohora uko byateganijwe mu gitabo kitwa Ibihamya umuzingo wa kabiri page 178. Ibihamya umuzingo wa kabiri page 178 haranditse ngo Le monde protestant d'aujourd'hui voit dans les petits groupes des observateurs du sabbat et Mardoché qui sortent à la porte. Muri iki gihe isi ya giprotestante irabona mu itsinda ry'abakomeza isabato Mordekai uhagaze ku irembo. Le caractère et la conduite de ce qui exprime le respect de la loi de Dieu, imico n'imyitwarire ye igaragaza ko aha gacira amategeko y'Imana. So un perpétuel les proches envers ceux qui ont rejeté la crainte du Seigneur et qui foulaient aux pieds les jours du sabbat. Nous gucyaha guhoraho kubanze kubaha uwiteka kandi bagakandagira isabato ye. Par tous les moyens possibles, il faut se débarrasser de l'intrigue indésirable. Ni ngombwa gukoresha uburyo bwose bushoboka ngo bikize icyo gitotsi kidakenewe. Kubera iki se isi yose izibasira basigaye? Ni kubera ko abo basigaye bazaba bahagaze ku mpamvu z'amategeko yayo bakiranutse kandi bahagaze ku by'Imana yavuze. Batari abantu bahiyo bigiye cyangwa iyo benshi bagiye, ahubwo bahagaze ku kuri kabone nubwo baba bahagaze nka Meshaka, Abedinego na Shadrake, ariko bakaba bahagaze ku kuri kwa Bibiliya. Hepfo baranditse ngo Satan existe la l'indignation contre les minorités qui a connaissance des causes les fisela d'accepter les coutumes et les traditions populaires. Satan azatera abantu guhinyura itsinda rito ry'abantu baciye bugufi bazanga kwemera imihango n'imigenzo, ibyo bise coutume et tradition populaire. Bazanga kwemera imihango n'imigenzo yemerwa na rubanda nyamwinshi kubera impamvu bazi. Birumvikana. Mu gitabo cya Mateyo 15 umurongo wa 6 kugeza 8 haranditse ngo bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha na mategeko n'imigenzo by'abantu. Mateyo 15:13 ati igiti cyose data wo mu ijuru adateye kizarandurwa. Iby'Imana yategetse kubyongera cyangwa kubigabanyaho ubaye umuhanuzi w'ikinyoma, ntabwo Imana yakwemera. Ibyo yaza kubisoma mu migani igice cya 30 umurongo wa 5:6 haranditse ngo ijambo ry'Imana ryose riragiragezwa, niyo ngabikingira abayihungiyeho, ntukagire icyongera ku magambo yayo kugira ngo itagucyaho ugasanga uri umunyabinyoma. Rero impamvu abantu bazanga kwemera imigenzo n'imihango bya rubanda nyamwinshi nuko bazaba bazi ibyo bizera ibyari byo, ngo ni itsinda rito rizanga kwemera ibyo abantu benshi bemera. Kandi koko abantu bajya iyo benshi bari, niyo abantu bagiye gucana urubanza, ibyo abantu benshi bemeje nawe niyuye. Oya, Bibiliya ntabwo ari kwibara. Ndabaha amasomo abiri. Ntukaje iyo benshi bagiye. Kuva mu gihe cyose bacira urubanza nabi cyangwa se bakabanyuranije n'itegeko ry'Imana, ugomba guhagarara neza nk'uko urushinge rwa Dira ruhora rwerekana amajyaruguru. Mu gitabo cyo kuva 23 umurongo wa kabiri
ntugakurikize benshi gukora ibyaha kandi nutangwaho umugabo ntukaje iyo benshi bagiye ngo utume bacurubanza nabi. Imana iri kutubwira ngo twitegereze. Niyo mpamvu yavuze muri Yeremiya 6:16 ngo nimuhagarare mu nzira murebe mubaririze inzira za kera aho inzira nziziri abariyo munyuramo nibwo muzabona uburukiro mu mitima yanyu. Hepo baranditse ngo ariko barahakana ngo nituzayica. Murumva ni pluriel ni mu bwinshi ni benshi nyine. Matayo 7:13 haranditse ngo mugira umwete wo kunyura mu irembo rifunganye kuko inzira ari nini kandi abayijyamo nangari kandi iyo nzira ngo abayicamo nibo benshi. Birumvikana rero kugiye benshi bagiye ntabwo ari wo muti ahubwo ugomba guhagarara neza nkuko Eliya witishe ubyahagaze hagati y'abahanuzi ba Bali na Shera 850 akabikira ko kageza ibitakishoni nkuko Yohani mwene Zekariya yahagaze mu butayu abwiriza abantu. Ibyo tugomba guhagarara ukuri nkuko Meshaki na Bedenego bahagaze Babuloni mu isi yari tuwe n'amamiliyoni ariko bahagarara ukuri kandi Imana yabo iramenyekana. Hepfo mu gitabo kitwa iyi nzira simezite mu gitabo kitwa ubutumwa bwatoranijwe mwumva iyi nzira impamvu izanarwanwa na Satani akayirwanya. Ijana 130 gitabo kitwa ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa kabiri haranditse ngo inzira ijya mu ijuru ifunganiye cyane abashaka kuyigenda na misumbwe n'ubutunzi, ifunganiye cyane abibereye mu mukino kurarikira, irahanamye cyane kandi goye kugendwamo n'abashaka ubuzima buboroheye kugira ngo bayizamuke. Kwiyuhakuya icyo ni icya mbere, kwihangana icyo ni icya kabiri, kwitanga icyo ni icya gatatu, gukwenwa icyo ni icya kane, ubukene icyo ni icya gatanu, umurimo umugoye icyo ni icya gatandatu, kwihanganira kurwanwa n'abanyabyaha icyo ni icya karindwi. Uwo ni wari umugabane wa Kristo kandi ni nawe ugomba kuba umugabane w'umuntu niba ashaka kujya muri paradizo y'Imana. Izina ry'Imana yacu nirihabwa icyubahiro. Rero bantu b'Imana ikidukwiriye ni kimwe no gukomeza amategeko y'Imana. Ngaho mwumve hepfo muri icyo gitabo kitwa ibihamya umuzingo wa kabiri 178 haranditse baravuze ngo des hommes influents se joindront à ceux qui rejettent la loi et qui ont une conduite dépravée pour persécuter le peuple de Dieu. Abantu mu myanya yo hejuru kandi bubashwe bazifatanya n'abanza amategeko y'Imana kandi bakaba bafite n'imyitwarire yononekaye kugira ngo barenganye ubwoko bw'Imana. Mwumvise twatangire ku isomo ryo mu byashuwe 12:17 ikiyoka kirakara wa mugore kiragenda ngo kirwanye abo mu rubyaro rwe basigaye bitonda amategeko y'Imana kandi bakagira kwizera nko kwa Yesu, guhamya kwa Yesu. La richesse, le génie, l'éducation sinilo pour le couvrir le mépris. Ubutunzi, ubuhanga buhanitse, ubumenyi bizifatanya kugira ngo babandagaze. Des gouverneurs, des pasteurs et des membres d'église conspireront contre lui. Abategetsi batagira impuhwe, abapasitoro hamwe n'abizera b'itorero bazahuza umugambi wo kubarwanya. Ibi kubera iki? Bazaba banze kumva ibyo bise coutume et tradition populaire, imico n'imigenzo byabaye gikwira. Bazahagara ku ijambo ry'Imana nta kongera nta kugabanya. Ni nayo mpamvu iyo usoma ibyashe 13 kubera ko abantu bose batinya inyamaswa, kubera ko inyamaswa yose ifite ibintu ifite ubutunzi ngo kandi abantu bose bakaba banyotewe n'ubutunzi bw'isi ngo bazaramye inyamaswa. Reka mbisome byo. Abazayiramya banganiki? Abazaramye inyamaswa se banganiki? Ibyashe 13:15 turageza 17 ihabwa gw'icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi kicisha abatakiramya bose, itera bose aboroheje abo ni aba mbere, n'abakomeye abo ni aba kabiri, n'abatunzi abo ni aba gatatu, n'abakene abo ni aba kane,
nabo umudendezo abo naba gatano nabimbata abo naba gatandatu gushirwa ikimenyetso ku kiganza kiburyo cyangwa mu ruhanga kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda kereta afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umwari w'izina ryayo. Murumva ko izi nzego zose zitandukanye bavuze harimo aboroheje, harimo abakomeye, harimo abatunzi, harimo abakene, abo mudendezo n'imbata bose ngo bazaramya iriya nyamaswa kandi bemere gushirwa ikimenyetso cyayo mu ruhanga ndetse no mu kiganza kiburyo. Ikimenyetso cy'inyamaswa gishirwa ahantu habiri ni mu ruhanga ndetse no mu kiganza kiburyo. Ikimenyetso cy'inyamaswa se niki? Ikimenyetso cy'inyamaswa niki? Mu gitabo ndaza gusomamwo mwumve uko bakivuga. Igitabo kitwa ibyaduka Evenement des derniers jours, ibyaduka byo minsi imperuka. Ikimenyetso cy'inyamaswa nikihe? 2020. Reka dusome iri jambo uko rivuga. Haranditse 2020. Reka turebe icyo ijambo ry'Imana ridutegeka maze twumve. 2025 haranditse ngo ikimenyetso cy'inyamaswa ni isabato y'ubupapa. C'est le dimanche. Ibyo abantu bamenye kubitatu. None ikimenyetso cy'inyamaswa ni isabato y'ubupapa. Ikimenyetso cy'Imana ni isabato samedi. Cyangwa se Saturday mu Kingereza. Cyangwa se Sonntag mu Kidagi. Uwo niyo munsi w'Imana. Le jour du repos. Umunsi w'ikiruhuko. Niyo sabato yejejwe ndetse muzanayisoma mu gitabo ikimenyetso cy'Imana aho cyanditswe. Ntabwo ari njye wabyanditse, ni Imana yandikisha abagaragu bayo. Murabisoma mu kuva 31, umurongo wa 17 haranditse ngo ni ikimenyetso cy'iteka ryose hagati yanjye n'Abayisiraheli, kuko iminsi itandatu ari Uwiteka yaremeye ijuru n'isi ku wa karindwi akarorera akaruhuka. Itegeko ry'isabato Mose ahabwa amategeko. Rero bantu b'Imana, ibyo byumvikane. Ikimenyetso cy'inyamaswa ni icyumweru, ikimenyetso cy'Imana ni isabato, igishushanyo cy'inyamaswa nibyo bise ekumenisme, n'urwiyunge, kwibumbira hamwe kw'amadini, nibyo bizatebutsa kugaruka kwa Yesu. Rero ibyo byumvikane. Noneho ngo abari mu isi yose bazaramya nyamaswa, mwumvise inzego zose ngo zizayiramye, ngo ariko nayo ngo izaba yategeye muri ibi bintu bitanu ngiye kuvuga. Inyamaswa nayo ngo kubera kwizi kw'abantu bose bakeneye ibi bintu ngiye gusoma, ngo izategera mu butunzi ni ikintu cya mbere. Ngo inyamaswa itegere mu buhinzi, itegere mu buzima, itegere mu mashuri, itegere no mu myizerere. Ngo ibi bintu bitanu, kuko ngo isi yose inyamaswa izi yuko abantu bose bakeneye ibintu bitanu bya buri munsi, ni naho izategera. Ndabisubiramo: ni mu butunzi, mu buhinzi, mu buzima, mu mashuri no mu myizerere. Ni ibintu bikenerwa buri munsi kandi bitubeshe hano ku isi. Inyamaswa hose izategera. None ikimenyetso cy'Imana yavuze ngo ni ugushirwa mu ruhanga, baba bavuze servant cyangwa se esiplu cyangwa se ame, ni mu ntekerezo imbere en dedans. Noneho bavuga ikimenyetso, ntabwo bavuga ngo ni icyo kimenyetso kizashirwa mu mutima w'umuntu muri kere. Aha ni mu ntekerezo. Mu ntekerezo ni ukubahiriza isabato no kuyiramya no kuyiruhuka. Reka ndebe ikimenyetso cy'Imana 2020, ibyaduka byo mu minsi imperuka. Handitsemo ijambo nkeneye cyane 2020. Na reka turebe icyo ijambo ry'Imana ribivuga, maze twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Haranditse 2022 haranditse ngo ikimenyetso cy'Imana ihoraho gishirwa kubitondera isabato y'Uwiteka bikwiye ku mutima. Ni article 86. Abashaka gushirwaho ikimenyetso cy'Imana
ku ruhanga rwabo bagomba kwitondera isabato y'itegeko rya kane. Kubahiriza isabato mu buryo bw'ukuri ni ikimenyetso cy'uko wumvira Imana. Ntabwo ikimenyetso cy'Imana ari agakarita bari kubaha ngo nuko wipimishe watewe n'urukingo. Kuko abantu bajya bakora ibintu byo byita fanatisme, ubukusi n'ubwaka, ntabwo ari byo. Ikimenyetso cy'inyamaswa n'icy'Imana ntabwo bigaragara ku muntu. Ntabwo bazafata ikintu ngo baze bakigutereho ngo abandi ngo ni imashini ngo izaba iri mu Burayi igenzura abantu bose, ni ikinyoma cyambaye ubusa. Ikimenyetso cy'Imana ni isabato no kuyiruhuka. Ikimenyetso cy'inyamaswa cyo ni dimanche no kuyitangaza no kuzayizereza igihe izatangarizwa muri Amerika mu nteko ishinga amategeko. Rero byo birategerejwe, kandi koko isabato izakurwaho isi yose ibwirwe kubahiriza umunsi umwe w'ikiruhuko kw'isi yose. Kandi ko mwatangiye no kwibona ibimwe murabona ibicucu byabyo. Rero bantu b'Imana, ibyo nibyo tubabwira. Noneho ngo Imana ngo ibonye yuko abari mu isi yose bazaramye nyamaswa, yahise yohereza marayika ngo yatange itangazo. Nawe aravuga ngo mwumve itangazo atanze. Abari mu isi yose bose Imana ibonye yuko bazakurikira iriya nyamaswa, ngo ni Imana nayo ihita itanga itangazo rikurikira. Reka ndisome iryo tangazo itanze ni irihe. Ni ibyahishuwe, mwumve. Reka ndisome, ni ibyahishuwe 14 umurongo wa 9 kugeza 12. Haranditse ngo marayika wundi wa gatatu akurikiraho avuga ijwi rirenga ati, umuntu naramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo agashirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa ku kiganza, attention là-bas, uwo ni uzanwa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana yiteguye idafunguwe mw'amazi mu gacuma k'umujinya wayo, kandi azababazwa n'umuriro n'amazuku imbere y'abamarayika bera n'imbere y'umwana w'intama. Umwotsi wo kwazwa kwa bucumba iteka ryose nibaruka ku manywa na nijoro abaramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo. Umuntu wese ushirwaho ikimenyetso cy'izina ryayo. Ngo isi yose mu byashe 13, 14, 16 kugeza 18 ngo ibonye yuko isi yose aboroheje abakene abimata umudendezo ngo bazaramye nyamaswa bigendeye mu ngingo eshanu tumaze kuvuga izategeramo, marayika nawe aramanuka, Yesu Imana imwohereje ngo tanga itangazo ku muntu wese uzaramye iriya nyamaswa ko yemerewe umujinya w'Imana udafunguwe mw'amazi mu gacuma k'umujinya wayo. Kudafungurwa mw'amazi mu gacuma k'umujinya wayo ngo bivuze ko Imana itazigera igirira impuhwe abaramije ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo. Mbese abahinduye ubusa amategeko y'Imana harimo n'irya kane ry'isabato. Erega ngo biteye ubwoba ni mu gitabo cy'Abaheburayo 10:35 haranditse ngo erega biteye ubwoba gusumirwa n'amaboko y'Imana ihoraho. Buriya Imana yateje ibyago birindwi, yateje ibintu bikomeye kubera ko abantu banze kuyumvira. Ibyo guhangana nayo rwose sinzi uko bimeze, birakomeye cyane. Rero dusabwa kumvira Imana kuruta uko twakumvira inyamaswa cyangwa se abantu. Rero byumvikane nk'uko ijambo ry'Imana ridutegeka, turasabwa kumvira Imana kuruta abantu. Mu gitabo cyitwa Ibihamya umuzingo wa 9 page 229 kugeza 230 haranditse ngo religious powers lied to even by profession and claiming to have the characteristics of a lamb will show by their acts that they have the heart of a dragon and that they are instigated and controlled by Satan. Abayobozi b'amadini bahamya ko bafitanye isano n'ijuru kandi ko bafite imico iranga umwana w'intama, bazerekanisha ibikorwa byabo ko bafite umutima w'ikiyoka kandi ko bahumekemo bakanayorwa na Satani. The time is coming when God's people will feel the hand of persecution because
They keep hold the seventh day. Igihe kiraje ahubwoko bw'Imana buzarenganwa buzize kweza umunsi wa karindwi. Attention là bas. Umunsi wa karindwi turavuga umuntu agahuma, turavuga ibintu bigakomera, ariko ngo ni ugiye ku musitari umurongo gacibwa ugabanya abakorera Imana n'abatayikorera, ugabanya abumvira amategeko y'Imana n'abumvira amategeko y'abantu. Uwo musitari ugomba gucibwa. Hepfo baranditse ngo but God is the people are to stand firm for him. Nyamara ubwoko bw'Imana bugomba guhagarara bushikamye ku bwayo. Nta mpamvu zo gutinya igihe cyose turengera iby'Imana, ahubwo tugomba guhagarara nk'urushinge rwa dira ruhora rwerekana amajyaruguru. Hepfo baranditse ngo and the Lord will walk in their behalf, showing plainly that he is the God of gods. Imana izabwitaho yiyerekane ku mugaragaro ko ariyo mana isumba ibigirwa mana. Izina ry'Imana yacu nihabwe icyubahiro. Ntabwo Imana izigera itererana bayo, kuko dufite isezerano tubwira ngo nitwita ku byayo nayo izita ku byacu. Bivuze ngo ntabwo twakwizera twavuga yuko ngo nitujya mu karengane Imana izaje idukiza ngo tugaruke uko twakabaye. Ubwo no gupfa tuzemera gupfa, ariko iyo dupfuye ntabwo urupfa ari ikibazo. Urupfu ntabwo ari ikibazo, ahubwo ikibazo upfanye ihe migabo n'imigambi. Ariko upfuye Imana ikwanditse mu gitabo cy'ubugingo nta kibazo, ariko gupfana ibyaha ni ikibazo gikomeye. Urupfu ntacyo rutwaye Imana. Ibyo ndabisoma y'abana bayo bapfuye bizeye bakiranuka bahagaze riri ukuri. Imana irabakira kandi kandika ngo ni lezero, bakandika nk'intwari mu bitabo byo mu ijuru. Ibi urupfu se hari icyo rutwaye abana b'Imana babapfuye? Zaburi 116 umurongo wa 19 haranditse ngo urupfu rw'abakunzi be n'urw'igiciro cyinshi mu maso y'Uwiteka. Ntabwo rero urupfu ari ikibazo, ahubwo ikibazo upfuye ute, upfanye iki, icyo uzibukirwaho ni iki? Rero bantu b'Imana, reka duhagarare bwuma ubwisi igiye gukuraho amategeko y'Imana binyuriye. Reka some uko bizagenda binyuriye mu gitabo, igitabo cyitwa ibyaduka byo mu minsi imperuka, Evenema, page 178. Itegeko nshinga rigahinduka ry'isi rya Amerika izabikuyeho isabato. Umudendezo ifite ibyo bise ngo ni amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama. Nibyo bise demokrasi na liberite religieuse. Gutegekwa n'ushaka kandi no kujya mu idini ushaka, ugasenga uko ushaka. Ibya Amerika ibifite nk'amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama. Iyo mudendezo rero gushenga uko umuntu wese ashaka uzakurwaho kandi biri imbere yacu, nibwo hazatangazwa twese ko tugomba kuramya icyumweru cyashizweho na ya nyamaswa yavuye mu nyanja, igahatira inyamaswa yavuye mu gitaka guhumekera mu gishushanyo cy'inyamaswa. Noneho igishushanyo cy'inyamaswa kikavuga, noneho kandi kuvuga cyararangije, bamaze kunga ubumwe, noneho bagahatira isi kongera kweza cyangwa se kuramya ikimenyetso cy'inyamaswa aricyo dimanche. 148 mu gitabo cyitwa ibyaduka byo mu minsi imperuka. Mwumve, reka dusome mwiyumvire. Kubera iki isi yose izarwanya izibasira abasigaye? Haranditse ngo reka twumve uko avuze. Amategeko y'Imana azakurwaho binyuze mu murimo wa Satani mu gihugu cyacu cyitwa United States of America ciyitiriwe ukwishyira ukizana. Umudendezo w'idini uzashyirwaho iherezo. Impaka zizaba zishingiye ku kibazo cy'isabato zizahungabanya isi yose. Akaga gakomeye karindira ubwoko bw'Imana. Vuba cyane igihugu cyacu cya Amerika kizategeka abantu kubahiriza umunsi wa mbere w'icyumweru nk'umunsi wera. Mu gukora ibyo, abategetsi ntibazaba gishidikanya guhatira abantu gukora banyuranije n'umutima uhana wabo no kubahiriza umunsi igihugu gitangaza ko ari wo sabato. Hepfo baranditse ngo
aba protestanti ho muri leta z'umwe za Amerika bazarambura ikiganza hejuru y'umworera kugira ngo basingire ikiganza cyo kuramya bazimu n'icyubasha bw'i Roma kandi kubera imbaraga z'ubwo bwiyunge butatu icyo gihugu kizagera ikirenge mu cya Roma mu gusiribanga uburenganzira bwo kwihitiramo liberté religieuse umudendezo uko umuntu yasingaga uzakurwaho asigaye ikizashirwaho n'ukugira ngo abantu bemere icyo Roma icyo Amerika nk'inyamaswa yavuye mu gitaka izabibwiwe n'inyamaswa yavuye mu nyanja ari bwo papa la papote none inyamaswa yavuye mu gitaka ariyo Amerika ihumekere mu gishanyo cy'inyamaswa ibyo biturwiyunge rw'amadini narwo ruhumekere mu bizera babo barabwire ngo mugomba kubahiriza itegeko ry'isi yose rya leta ry'isi yose noneho bakongera ngo bakaramya inyamaswa yari yarakomerekeje urguma nyuma rugakira ikongera ikabaho rero bantu b'Imana icyo tubwirwa ni kimwe n'ukugira ngo ibyo byose bitaraba twitegure duteguze n'abandi duteguze imitima yacu kwakira ijambo ry'Imana izina ry'Imana yacu nirihabwe icyubahiro rero mu gitabo kitwa umurimo wa Gikristo ndaza gusomamo ijambo nkeneye maze mwumve ku ipaje y'ijana na mirongo icyenda umurimo wa Gikristo ku ipaje y'ijana na mirongo icyenda haranditse ngo amategeko y'Imana niyo azabisibaniro riheruka ry'urugamba rukomeye hagati ya Kristo n'abamarayika be bahanganiyemo na Satani n'abamarayika be kandi niyo azafatirwaho imyanzuro y'isi yose abantu bari mu myanya ye hejuru ntibazasuzugura no guhinyura isabato ubwabo gusa ahubwo bahagaze ku mpimbi zera bazashishikariza rubanda kweza umunsi wa mbere w'icyumweru maze iryo tegeko ryashizweho n'abantu barirengere bakoresheje imihango n'imigenzo bazajya berekana amahano agwa ku butaka no ku nyanja imiyaga idasanzwe imyuzure imitingito y'isi kurimbuka kuzanwe n'inkongi z'imiriro ko ari ibihano by'Imana byerekana ko ibabajwe n'uko icyumweru kitubahirijwe. Ibiza n'ibiza kuko bazanga kumvira iryo tegeko ry'icyumweru bazafatirwa ingamba bataba abantu niyo bari guteza ibi byorezo aba bantu niyo bari gutuma ibiza biza aba bantu niyo bari gutuma ubukene bubaho mubafatira ibyemezo rero ngaho bantu b'Imana kanda hepfo baranditse ngo bazajya berekana amahanagwa ku butaka no ku nyanja nibirunga bimanuke batabantu banze kwifatanya natwe bakomeje kwizirika ku mategeko y'Imana aho abantu nibo bari guteza ikibazo mu isi isi zabafatira ibyemezo kuko izo nyaranga igomba kuzifatira ibyemezo niko byanditse ariko ngo bazabikora kuko batigize bamenya uwatumye abo bantu haranditse ngo bazajya berekana ko amahanagwa ku butaka no ku nyanja imiyaga idasanzwe imyuzure imitingito y'isi kurimbuka kuzanwe n'inkongi z'imiriro kwari ibihano by'Imana byerekana ko ibabajwe n'uko icyumweru kwitubahirijwe ayo makuba azarushaho kwiyongera ishyano rizasimurwa n'irindi shyano inkuru mbi ikurikirwe n'iyindi mbi ibyo byanditse muri Ezekiel 7:25 kandi arahinyura amategeko y'Imana mwunde iri jambo bazarega bizera bake bitondera isabato y'itegeko rya kane kwari bo banyirabayazana b'umujinyi uri gukwirakwira ku isi icyo kinyoma n'uburiganya bwa Satani kugira ngo abone uko afata mu mutego utari maso nguko Nero yatwitse umujyi w'i Roma niyo wawutwitse kugira ngo abone uko afata abakristo bo mu gihe kibari baramuteje ikibazo ngo n'isi zavuga ngo aba bantu nibo bateje isi ikibazo nibo bari gutuma ibi biza byose bibaho nimo bafatira ibyemezo ngaho ibyemezo bizafatwa mu gitabo kitwa kwitegura kaga gaheruka mwumve uko ijambo ry'Imana ribitegeka uko abantu bazarenganwa bagahora n'amakuba ariko si Imana izabiri kumwe nabo mu gitabo kitwa kwitegura kaga gaheruka ndaza gusoma iri jambo haranditse ngo mbese bazashira mu nzu y'imohe abana b'Imana ariko ntabwo umubyimba w'ibisika byazo
uzashobora gutandukanya umushyikirano w'imitima yabo n'umucunguzi wabo izina ry'Imana yacu nihabwe icyubahiro bazashirwa mu magereza atari uko bibye banke atari uko babaye bisha abantu ahubwo ngo bahagaze ku itegeko ry'Imana no kwizera nko kwa Yesu Yesu zaburimo cyangwa nzaba ndimo duharanire nubwo twaba tutagezeyo n'uyu munsi dushobora gusinzira ahubwo wasinzirana nasinzirana iyihe migabo n'imigambi Ese turamutse tugezeyo n'icyo gihe wazahagarara ute warengera amategeko y'Imana cyangwa y'abantu ibaze nawe hepfo baranditse ngo bazashira mu nzu z'imbohe abana b'Imana ariko ntabwo umubyimba w'ibisika byazo uzashobora gutandukanya umushyikirano w'imitima yabo n'umucunguzi wabo witegereza imbaraga nke zabo zose akanamenya ibigeregezo byabo byose ni uri hejuru y'abafite ubasha bose bo ku isi ayo mazu y'imbohe azahinduka amacumbi y'akataraboneka abamarayika bazahazana umuco n'amahoro byo mu ijuru izina ry'Imana yacu nihabwe icyoyo birumvikana ko nibazira kwizera kwabo kandi ko biranditse ni muri Mateo 5:11 muzahirwa ni abatuka bakabarenganya bakabafunga ariko muzira ijambo ry'Imana hepfo haranditse ngo mbese hari ubwo Imana izibagirwa ubwoko bwayo kuri iyo saha yo gutsembwaho mbese hari ubwo yibagiwe Noa ubwihano byayo byasukwaga ku isi ya mbere y'umwuzure hari ubwo yibagiye Loti se ubwo umuriro wo mu ijuru warengeraga imihi yo mu ibaya hari ubwo se yibagiye Yosefu ari mu Egiputa hagati y'abasengi bigirwamana Mbese hari ubwo yibagiwe Eliya ameneshwa na Yezebeli kubera ibyo yari yangiriye abahanuzi ba Bali na Shera Mbese hari ubwo yibagiwe Yeremiya ubwo yarafunge mu iriba byuzuye isayo Mbese hari ubwo yibagiwe abasore batatu b'abaheburayo ubwo bari mu itana ry'umuriro cyangwa Daniyeli ari mu rwobo rw'intare ntabwo Imana izemera ko ababi bicara bafite ibyiringiro byo kuzahindurwa kandi badashaka kwikubita imbere yiteka ry'inyamaswa cyangwa kwakirika iminyetso cyayo nabonye ko iyaba byari kwemerwa kwa bicabera satani hamwe n'ingabo ze z'abadayimoni hamwe n'abandi bose birata ku mana babyishimira cyane imana yacu ntabwo gereza ngo izahinduka ahantu imana ibonaniramo nabera nta mpamvu rero kuko ntabwo twaye kwizera buno butumwa gusa ngo tubwizere tuzajye mu ijuru Pawulo bamukase igihanga uwitwa Petero bamubambye bamucuritse uwitwa Baruturumayo bamwumye huruhu uwitwa Husi baramutwitse n'abandi benshi bazize ijambo ry'Imana batadeyo bandi abo bose barapfuye bazira ijambo ry'Imana rero mu Bafilipi 1:29 haranditse ngo ntabwo twawe kwizera Kristo gusa ahubwo twahawe no kubabazwa kubwe niko byanditse n'abandi barapfuye rero mu gitabo kitwa intambara ikomeye nihutira kugira iyo nshaka kugira magana reka somera ino jambo maze muze kubyumva kugira ngo umenye iyo uri kujya banze umenye iyo uvuye n'abaharaniye rino jambo turimo gusoma aho bagiye noneho kuko kubera ko abantu baharanira nibyo batazi kugira ngo umenye iyo uri kujya banze umenye iyo uvuye umenye iyo uri kujya kuko uramutse wizeye bino byanditswe banze ubaze ngo ababiharaniye bagiye he noneho numenye icyo bazize umenye ko nawe ari cyo uzazira ndabisoma intambara ikomeye page 622 Rika somera ino jambo muryumve neza kubera iki isi yose izibasira basigaye ni ukubera ko bazaba bahagaze ku mategeko y'Imana no kwizera nko kwa Yesu ndabisoma mu ntambara ikomeye haranditse hatya ati 622 haravuze ngo si le lecteur veut se rendre compte de moi qui se l'ont mis en œuvre dans les conflits qui se préparent et n'a qu'à lire l'histoire de mesurer employée par l'homme à cet effet au cours des siècles passés. Umusomyi ushaka kumenya intambara irimo itegurwa imbere yacu
nabanze amenye amateka y'ibyo Roma yakoze mu binyejana byashize. Umenye ngo ko bajugunyirwa inyamaswa nibande, ko babambwaga macuri nibande, ko abandi babashiraga mu ntambe bakabica nibande. Usome igice cya 11 cy'Abaheburayo umenye ibyo bazi ijambo ry'Imana aho bari. Ubwongere usome abavodo mu misozi y'Ipimo, wongere usome abahiginoti, wongere usome abaribijwa n'abandi bazi ijambo ry'Imana ngo bage, nawe umenye ngo ibyo ndi kugenderamo ni nabyo bazize, naje buriya ndi kugera ikiringi mu cyaho, nawe witegure ibigiye kukubaho. Sinitera bwoba ndi ijambo ry'Imana ritubwira haranditse ngo si le désir savoir comme papiste et protestant traitent ceux qui méconnaître leur dogme, Christ instruise sur la manière dont l'homme a traité le sabbat de l'Éternel et ses défenseurs. Ntabwo wapfa kujya imbere utazi n'inyuma iyo uvuye, ahubwo banze umenye iyo uvuye, umenye iyo ujya, nibwo buhanuzi. Umenye naraharaniye iby'ijambo ry'Imana aho bagiye, noneho baranditse ngo niba ushaka kumenya intambara imitegurwa imbere kuzaga, banze umenye iby'ubupapa n'ubuprotestanti bwiyunze hamwe, ibyo bwakoreye isabato n'abayihagarariye, niko bavuze. Baravuze ngo Dolome a traité le sabbat de l'Éternel et ses défenseurs, banze umenye ibyo Roma yakoreye isabato n'abayihagarariye, ubanze umenye amateka yabo bayizira, umenye ngo ngewe ndazira iki imbere buriya nzagara isabato. Kandi ubwo imbere yacu hari intambara idakura mu ruge 674 hari intambara iravuga ngo le temps de détresse et d'angoisse qui est devant nous, amakuba n'agahinda biri imbere yacu, exige une foi capable de supporter la fatigue, les délais et la fée, une foi qui ne faiblira pas sous l'épreuve. Amakuba n'agahinda biri imbere yacu biradusaba kwihanganira umunaniro, igihe ndetse n'inzara, ngo ni ukwizera kutazacogora mu gihe cy'ibigeragezo. Izina ry'Imana yacu rabwe icyubahiro. Rero kubera iki isi yose izarwanya abasigaye cyangwa si kabibasira, nuko bazaba bahagaze ku mategeko y'Imana, nta kongera nta kugabanya, kandi koko niko byanditswe 671 intambara ikomeye nihutira no kugera ku musozo. Baravuze ngo il considère tous les hommes comme ce sujet. C'est le petit groupe d'observateurs des commandements de Dieu résiste à son autorité. Et s'il pouvait, les experts de la terre sont triomphés sur les complots. Mais il enverra des anges veillés sur lui et il a conclu que les péchés sont pardonnés. Satan a fait avancer au Seigneur à cause de uretse agatsiko gato k'abantu bahagaze ku mategeko y'Imana kandi barwanya ubutegetsi bwe. Ndasubiramo, uretse agatsiko gato k'abantu bahagaze ku mategeko y'Imana kandi barwanya ubutegetsi bwe. Aramutse abakuye ku isi, ako gatsiko aramutse agakuye ku isi, ngo gutsinda kwe kwaba kuzuye, ngo ariko iyo agiye kugakura ku isi ngo abone abamareka bakagose, kandi muri abo ibyaha byabo byarahanaguwe. Izina ry'Imana yacu ntabwo icyubahiro. Rero bantu b'Imana, reka duhagarire bwuma, turengere ibyanditswe byera, tumenye ko imbere yacu harama itegeko ry'isabato rigiye gukurwaho, hashirweho icyumweru. Uzahagarara ute? Uzarengera icyumweru? Uzarengera isabato? Nawe ubwawe utazi gutangira isabato? Nawe kamere yakunaniye? Nawe umugabo n'umugore mutazi kwezi isabato, mutagira ubukristo mu rugo? Ese uzahangana n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo, n'inyamaswa yavuye mu gitaka n'iyavuye mu nyanja ute? Nawe ubwawe utarirwanya ngo iyo kamere n'inari gikurimo ikuveho. Mu Baheburayo 12 haranditse ngo n'icyaha gikunda kutwiziringaho vuba tukirwanya. Rero bantu b'Imana, icyo nicyo Imana idushakira kugira ngo tuzabashe guhagarara tudatsinzwe, maze Imana yacu ize guhabwa icyubahiro. Rero ni nacyo Imana idushakira kugira ngo tugere no ku musozo. Twiganaga ijambo ritubwira ngo kubera iki isi yose izibasira abasigaye, ni ukubera ko bazaba bahagaze ku mategeko y'Imana no guhamya kwa Yesu bakayarengera. Rero
ndasoma nihutira kugira no kumusozo mu gitabo kitwa intambara ikomeye page 48 haravuze ngo mais une autre question plus importante encore devrait le tenir aujourd'hui à l'attention des églises ikindi kibazo kingenza amatoro yo muri iminsi akwiye kwibaza niki. L'apôtre Paul déclarait que tous ceux qui veulent vivre pieusement à Jésus-Christ sont persécutés. Paul avuga ko nubundi abashaka kujyaho imana bose bari muri Kristo Yesu bazarengana. Or, la persécution semble sommeiller. Kubera icyo karengane gasa naho gasinziriye. Pourquoi? Kubera iki? La seule chose qui puisse être donnée, c'est que l'Église ait accepté les maximes du monde. Ne provoque plus d'opposition. Imana imwe gusa ni uko itoro ryihwanije n'abisi ntiryaba rigira itandukaniro n'abisi. Itorero n'isi birasa ntaga karengane kaza rero. La religion qui prévaut de nos jours n'est pas caractérisée par la pureté et la sainteté qui distingue les chrétiens au temps du Christ. Haranditse ngo iyobokamana yo muri iki gihe ntabwo igaragaza ukwera no kubonera nk'ibyarangaga abakristo mu gihe cya Yesu n'umwaze. Hepfo haranditse ngo que l'église l'entre kugira ngo akarengane kazaze. Nuko abakristo bagira imico myiza bagakora iby'ukuri bagatebutsa kuza kwa Yesu bagira imico myiza bakihana bagahinduka. Ngaho baravuze ngo kandi to rigasubira ku kibanza kinuma rigakora nk'uko inuma zakoraga. Haranditse ngo que l'église l'entre muri impératif arabo itorero ni itahe en possession de la foi et de la puissance des jours apostoliques. Itorero ni itahe risubira ku kibanza no kwizera ko mu gihe kinumwa. Alors on verra l'esprit de persécution le neutre et le biche seralimi ni nawe azabone ku muriro w'akarengane ibindi birimo iby'umuriro byongere bikongezwe. Nuko itoro rizataha abakristo bakagira ingeso nziza bakihana bakagira ubukristo mu rugo naho basengera ndetse bakirukana inarijye mu mitima yabo bagasenga igitondo na nimugoroba maze bagahamya kwizera kwabo igihe cyose bagahamya kwizera kwabo igihe cyose babajijwe impamvu z'ibyiringiro byabo. Rero abantu b'Imana imbere harimo intambara itoroshye idusaba kugira ngo nibyacu dushobora kuzabibura ndetse bagafungwa abandi bakicwa none uzabuhagaze ute? Reka Imana idufashe. Sozereza muri Bibiliya ndabona natangiriye noneho nanasoza kugira ngo tuzabashe guhagarara tudasinzwe. Ndasoma amasomo abiri noneho soze bantu b'Imana. Icyo Imana idushakira ni kimwe nuko abahagaze ku mategeko y'Imana bitinde bitebuke bazarenganwa n'ikiyo kari cyo Satani anyuriye mu bantu batandukanye twabasomye bazaba bagira ngo akugatsiko kave mu isi. Ariko ntabwo ngo bazabazi kwa kugatsiko ariko katuma gisigira amahoro. Reka nze kurisoma mu Batesalonike. Reka nze gusoma rino jambo ngaho reka ndisome ariko mpereye muri Petero igice cya kabiri. Reka nsome rino urwa kabiri rwa Petero 3:17 kugeza 18. Haranditse ngo nuko rero bakundwa ubwo muri wakiri kare mwirinde mutayobywa n'uburiganya bw'abanyabyaha mukareka gushikama kwanyu ahubwo mukuriye muntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza. Icyubahiro kibike none n'iteka ryose. Amen. Irindi somo shaka gusozerezaho ni iri ryo mu Batesalonike. Noneho bantu b'Imana nkanasoza kubera iki isi yose izibasira byo sigaye ni ukubera ko bazaba bahagaze ku mategeko y'Imana ku mpamvu z'ibyo bazi abandi batazi. Reka turebe rino somo noneho nze kurisozerezaho bantu b'Imana turyumve uko ritubwira. Abatesalonike igice cya 5:23 haranditse ngo Imana y'amahoro ireze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe bitazabaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaza. Ibahamagara niyo kwizerwa no kubikora izabikora.
Imana izaduhe bona nubwo tutagira n'umukarengane n'uyu munsi imperuka yawe yagira ugapa cyangwa ngapfa utageze muri ako karengane ibaze wawe usinziranye imigabo n'imigambi none se nuramukugeze muri icyo gihe cyo cyakaga uzahagara kuyaha imategeko na Imana cyangwa na yabantu uri wese uyu munsi amenye icyo agomba guhagararira kandi ahagaze ku mategeko y'Imana arengera isabato yayo n'amategeko yayo nta kongera nta kugabanya Imana ibidushoboze kandi izaduhe amaherezo meza yo kuzabona ubwami bwayo nibyo nabasabiraga nange ndiretse mu izina rya Yesu amen Amena umwigisha wacu arakoze yatwigishaga icyigisho cyari gifite insanganyamatsiko y'ikibazo ibaza ngo kuki abisi bose banga abasigaye igisubizo twakibonye nuko iyo uwiteka akunza be Yohana 15:19 ngiyo muba bisi abisi baba bakunze ariko koko mutarabisi nicyo kuko nabatoranije nicyo gituma abisi babanga rero kuko abasigaye b'Uwiteka batarabisi cyo kizatuma bisi babanga rero mureke muri izi saha buri muntu wese asobanukirwe kandi aharanire kugira ngo aboneke mu ruhande rw'Uwiteka mu izina rya Yesu mbere yuko turari ku mwigisha wacu wa kabiri tugiye gushyiraho indirimbo ya 61 maze umwigisha wacu tumuhe ikaze aze asenge atugezeho ijambo ry'Imana tukaba twibutsa abantu bashobora kugira ikibazo cyangwa se icyifuzo nangwa se inyungu bakuye mu cyigisho bashobora kubidusangiza kuri 0788 6853 275 7 kubari hanze y'igihugu nuko banzaho akamenyetso ko guteranya 250 7 8 6 5 3 7 5 7 rero reka turirimbe iyo ndirimbo ya 61 maze umwigisha wacu tumuhe ikaze nkunda kunguka ibya Yesu kwerekana imbabazi ze kunguka ubwenge bw'ukuri n'urukundo rw'umukiza Nunguk'ibya Yesu kunguka ubwenge bw'ukuri n'urukundo rw'umukiza shishikarira ibya Yesu menya ibyo ashaka binkwiye mwuka wera mfuturira Giruko Yesu yankunze nunguk'ibya Yesu kunguka ubwenge bw'ukuri n'urukundo rw'umukiza nunguka ijambo rya Yesu mbane n'umwama ntoneshe Numvira ibyambwira byose mpuze nawe muyoboke nunguk'ibya Yesu kunguka ubwenge bw'ukuri n'urukundo rw'umukiza menya iby'ingoma ya Yesu menye n'ubwiza bwe bwose menye n'uko agiye kwima niwe mwami w'amahoro nunguk'ibya Yesu kunguka ubwenge bw'ukuri n'urukundo rw'umukiza karibu umwigisha wacu naho mwese turabaramukije
izina rya Yesu ngo uwiteka abahire. Tunejejwe nuko mwaduteze n'amatwi kumwigisha utambutse, tukaba twifuza ko dukomezanya namwe muri aka kanya kugira ngo iby'Imana yavuze tugiye gusubiramo bifashe imitima yacu. Mbere yuko twigira imbere, ka dusenge. Urakoze Data wa twese uri mu ijuru, ugize neza, uduhaye ubuzima, turacyariho mu isi y'ibibazo by'agahoma munwa. Benshi wabibarinze, uhabwe icyubahiro. Duhujwe no kwiga ijambo ryawe rifashe imitima yacu, yaba twe tuvuga n'abumva twungukire muri ryo. Nituve imbere yawe twunguwe naryo tubigushimire. Ngaho ibirangaza by'uburyo bwose birinda imitima iya bateze amatwi ijambo ryawe, tubigusabye mu izina rya Yesu. Amen. Nge mubona cyangwa se mwumva tugiye gufatanya kwiga ijambo ry'Imana muri aka kanya, nitwa Ruhumuriza Enoki. Tukaba tugiye gufataniriza hamwe kwiga ijambo ry'Imana kugira ngo rikore ibyo Imana yaritumye. Tugiye kwigana ijambo ry'Imana, duha twahaye insanganyamatsiko cyangwa se umutwe w'amagambo uvuga ngo ibanga ryo kugera ku ntsinzi ku kintu cyose. Tugira ibintu byinshi dukora bitandukanye, ariko tukaba tuba dukeneye kugera ku ntsinzi. Rero hari ibintu byinshi bitandukanye bishobora gutuma umuntu wese akoresheje ibitandukanye, akoresheje umwete, akoresheje uburyo, akoresheje kudacogora, akoresheje byinshi bituma agera ku ntsinzi ku bintu byose. Birumvikana twebwe kuko turi mu iyobokamana, nubwo iyobokamana rifitanye isano n'ubuzima bwa buri munsi tuba dusanzwe tubaho, biragenda bijyana ku buryo twakunguka tukagera ku ntsinzi ku kintu cyose, ariko dukoresheje ibi bintu bikurikira. Mbere yuko rero twigira imbere, reka dusome ijambo ry'Imana kugira ngo ridufashe. Tugiye gusoma mu gitabo cy'imigani ibice, ndasoma ibice 10, ka tuhasome amagambo dushaka kugira ngo dufunguze ikicigisho cyacu kivuze ngo amabanga yatuma tugera ku ntsinzi kuri buri kintu cyose. Mu gitabo cy'imigani ibice 10, ubwo ni icya mbere kidufasha kugera ku ntsinzi. Ibice 10 ndasoma umurongo waho wa 9, haranditse ngo ugenda atunganye abakomeye, ugenda atunganye abagenda akomeye, ariko uyobya inzira ze azamenyekana. Ijambo nari nshaka n'uyu mugabane w'iri somo ari kubanza rivuga ngo iyo umuntu agenda atunganye agenda akomeye, agenda n'insinzi, agenda akomeye, agenda atadandabirana, ntacamunyeganyeza, iyo agenda atunganye. Ibanga rero ubwo twayatangiye, ibanga rya mbere ryatuma uzagera ku nsinzi ku kintu icyo ari cyo cyose, uzajya ugenda utunganye. Ariko mbere yuko twigira imbere muri mu byatuma tugera ku nsinzi, hari amagambo nshaka gusoma kugira ngo dutondagure ayo mabanga ashobora kuzatuma tugera ku nsinzi ku byo twakora byose. Mu gitabo cyitwa Urugo rwa Gikristo, niho nshaka gusoma Urugo rwa Gikristo, ndasoma page 377, maze mbasoma amabanga ashobora gutuma tugera ku nsinzi kandi yitabweho. Abaduteze amatwi, niba uri umunyabwenge, Imana irakongera ubundi buturutse mu ijambo ryayo. Haranditse ngo ubwo bavugaga amahame ya Bibiliya ariko akaba akorera mu buzima bwacu bwa buri munsi iyo yitondeye. Haranditse ngo ayo mahame yayo nayo kugira umwete, ni ukubinyangamugayo, ni ukuzigama, ni ukwirinda,
n'ukwera niryo banga ryo kugera ku ntsinzi nyakuri. Ndasubira muri aya mabanga cyangwa aya mahama atuma tugera ku ntsinzi, ni ukugira umwete, ni ukugira ubunyangamugayo, ni ukuzigama, ni ukwirinda cyangwa se tamperance, no kwera cyangwa kugira ingeso ziboneye. Ibi ni byo bituma ugera ku ntsinzi nyakuri. Andi magambo ajya guhuza nayo ariko nayo arimo andi mabanga yatuma tugera ku ntsinzi, ni amagambo ngiye gusoma mu gitabo cyitwa Uburezi, ni paje ya 309. Haranditse ngo kugira gahunda, gutunganya, kubahiriza igihe, kwitegeka, guca mu maso, imyifatire iboneye, kwitamba, ubunyangamugayo, kugira urugwiro, ni ibyangombwa by'ingenzi bigomba kuranga umwigisha. Aha hari ibyangombwa by'ingenzi umuntu agomba kugira. Ni ukugira gahunda mu kubaho kwe. Batora umukuru w'itorero cyabaye icyangombwa cy'ibanze. Kabiri, agomba gutunganya, gushyira ibintu kuri gahunda, gukora utuntu twiza, gushyira ibintu ku murongo, gushyira ikintu mu mwanya wacyo, ugatunganya. Ikindi cy'ingenzi ni ukubahiriza igihe mu byo ukora. Umunota n'uw'agaciro, kubahiriza igihe. Ababyuka bakabyuka kare, bagakora imirimo ibareba. Icyo ukora cyose buriya iyo utubahiriza igihe ntabwo ushobora kugera ku ntsinzi. Igihe cyose utubahiriza igihe ntabwo wagera ku ntsinzi. Mu mirimo dukora y'ubu buzima ndetse no mu iyobokamana, iyo utubahiriza igihe ntabwo ugera ku ntsinzi. Kwitegeka ni ukwitegeka, ugashobora kwibasha, yaba ari uburakari, yaba ari urukundo, yaba ari amarangamutima ayo ari yo yose ashobora kuba gukorera mu mutima wawe, gushobora kuyategeka. Gushobora gutegeka ipfa ryawe, ugashobora gutegeka amagambo yawe, ugashobora gutegeka ubwibone, ugashobora gutegeka irari, ugashobora gutegeka uburakari, ugashobora gutegeka ibyifuzo by'umubiri, ugashobora kwitegeka mu bigezweho. Gushobora kwitegeka bituma ugera ku ntsinzi, ndetse no guca mu maso. Guca mu maso, hari umugani uvuga ngo guca mu maso kwa nyiri urugo ni ryo cumbi ry'umushitsi. Buriya icyo bishatse kuvuga ni uko iyo umuntu ake mu maso y'umuntu hagaragaza ibiri mu mutima 55%, urukumva ko ari byinshi. Hari n'umugani uvuga ngo amaboko ari buguhe uyumvira mwiramukanya. Guca mu maso ni kimwe mu bigize icyitegererezo. Guca mu maso gutuma abantu bagushikira. Guca mu maso umara abandi ubwoba. Guca mu maso bituma abandi bantu babona muri wowe gusabana. Guca mu maso bituma abantu bakwegera. Nabyo ni ibyangombwa byatuma ugera ku ntsinzi, ndetse no kugira inyifato iboneye. No kugira inyifato iboneye ni ibyangombwa byatuma ugera ku ntsinzi. Kwitamba, iyo wavuze kwitamba ni ibyo ukora, ndetse ubwo abo muzi biswe intwari bagiye bakora ibintu byitwa kwitamba. Ni ukugira icyuba ngo abandi bantu babone ibyiza.
n'ukumererwa nabi ugambiriye ko abandi bamererwa neza. Buriya ababyeyi bakunda kwitambira abana babo, nubwo hari ababyeyi gito iyo ndangagaciro batashobora kwishikira, ariko kwitamba ni witambira abandi, witambira umurimo w'Imana, wita ibintu ukora byita kwitamba, n'ukugira icyuba, n'ukumererwa nabi ugambiriye ko abandi bamererwa neza, n'ukugira no gukora ibyiza bikagira icyo bigutwara, byita kwitamba. Ukagira ubunyangamugayo, kwanga kugawa, ndetse ukagira n'urugwiro. Ni ibyangombwa by'ingenzi mu buzima bw'umuntu wese ushaka kugera ku ntsinzi. Tutabisesenguye byose, nubwo tutabivuzeho byose, ariko ibi twavuze kuba bizirikanye nibyo bintu bishobora gutuma ugera ku ntsinzi, yaba muri ubu buzima ndetse n'ubuzima bw'ahazaza. Ibi nibyo bintu bishobora gutuma tugera ku ntsinzi, tukazagira amaherezo meza, tukazagira intsinzi muri ubu buzima. Niyo mpamvu nubwo twavuze byinshi amabanga ashobora gutuma tugera ku ntsinzi, ariko turibanda ku bintu wenda bibiri tuza kuvugaho muri bino byose twatondaguye. Turaza kugira ibyo tuvugaho, tubitindeho gato ugereranije n'ibindi. Mu byo tuza kuvugaho nibyo bise umwete. Umwete, turaza kuvuga ku mwete ndetse n'ubunyangamugayo. Turaza kugira icyo tubivugaho ugereranije n'ibindi twatondaguye mu mapaje twabarangiye y'iki gitabo. Umwete n'utuma ugera ku ntsinzi ku bintu byose. Bibiliya ifite icyo yawuvuzeho mu gitabo cy'imigani 22, ndasoma umurongo wa 29, haranditse ngo: hari umuntu w'umunyamwete ubonye, hari umuntu w'umunyamwete mu byo akora ubonye, bene uwo azaba imbere ku mwami, ntazakorera abagufi. Umuntu w'umunyamwete bizamuzamura mu ntera, azagera ku ntsinzi. Turasomye ngo azaba imbere ku mwami, ntabwo azakorera abagufi. Naho mu Baroma 12, Abaroma 12, kampasome turi ku kagingo kitwa umwete. Umwete, Abaroma 12, ndasoma umurongo waho wa 11. 12:11 hari amagambo avuze ngo: kuby'umwete ntimubibyangwe, muhirimbane mu mitima, mukorera umwami wacu. Kuby'umwete ntimubibyangwe, muzagira umwete mwinshi. Ubwangwe n'ubute n'ukutagira umwete bigatuma utagera ku ntsinzi. Tugomba gukorana umwete imirimo dukora. Bibiliya ivuga ko abatagira umwete bazasanga ikimonyo kikabigisha ibintu bibiri bikomeye. Kikabigisha kuzigama, kikabigisha no gukorana umwete. Ugomba gukorana umwete ku kintu cyose ukagira ku ntsinzi. Bavuze umwete mu gitabo cy'imigani, bari kuvuga ishimwe ry'umugore wakoranaga umwete mu migani ni 30. Muzasoma muhereye ku murongo wa 10, ariko ijambo nge nashakaga nirivuze ko abyuka kare butaracye akagaburira abo mu rugo rwe.
muzahasoma imirimo akora uwo munsi. Umuntu wese ushaka kugera ku ntsinzi muri ubu buzima abyuka kare butaracya, si umugore gusa ahubwo ni byiza kubyuka kare ndetse nguka ukabyuka inyenyeri zigihari uzagera ku ntsinzi. Mu byukora byose uzagera ku ntsinzi niba ubyuka kare, turyamire. Abantu bose baryamira uretse no kutagera ku ntsinzi. Mu gitabo cy'urubanza cyo cyandikwa mu ibyaha mu ijuru bandikamo ko wibyigihe ndetse ko wagipfushije ubusa, ku buryo mu rubanza uzasobanura ngo amasaha waryamiriye utarwaye ukaryamira ngo Imana izayateranya isaha imwe cyangwa iminota 30 mu mwaka mu myaka wamaze maze uyishuri ibyo wari kuyakoramo. Abantu benshi yaba abanyeshuri yaba abakozi abakorera abandi n'abikorera bakunda kubuzwa umusaruro no kugera ku ntsinzi y'ibyo bakora kuko batagira umwete, badacungura igihe, batabyuka kare butaraca. Ntabwo babyuka kare butaraca kandi nibyo bituma tugera ku ntsinzi. Rero Pawulo aravuze ngo nuko ugomba kugira umwete maze ugakorera Imana. Mu gitabo turi kuvugana ku mabanga atuma tuzagera ku ntsinzi ku kintu cyose, ariko twavuze byinshi, ariko twahisemo kuvuga ku ngingo ebyiri nubwo twasomye izirenze imwe. Mu gitabo cy'Abami ba Kabiri, Abami ba Kabiri katuwasome niki igitekerezo. Abami ba Kabiri ndasome ibice 13 pasome amagambo ahari. Abami ba Kabiri ibice 13 haranditse ngo umurongo, ndasoma umurongo wa 14 ngaho abadukurikiye tujyane. Kandi ku murongo wa 14 haranditse ngo kandi Yehowasi akiri ku ngoma Elisa afatwa n'indwara ariyo yamwishe. Yowasi umwami w'Abisirayeli aramanuka ajya hari aramuririra aravuga ati ye baba data we, ko ari amagare n'abanyamafarashi b'Isirayeli. Elisa aramubwira ati enda umuheto n'imyambi. Nuko arayenda abwira umwami w'Abisirayeli ati fata umuheto mu kuboko. Awufata mu kuboko, Elisa ashira ibiganza bye ku by'umwami, ahera karavuga ati kingura idirisha ryerekeye iburasirazuba. Ararikingura Elisa aramubwira ati rasa. Ararasa aravuga ati n'umwambi w'Uwiteka unesha, n'umwambi wo kunesha Isiriya, kuko uzatsinda Abasiriya muri Kefa kugeza aho azabatsembera. Aramubwira ati enda imyambi. Arayenda abwira umwami w'Abisirayeli ati ikubite hasi. Ayikubita hasi gatatu arekeraho. Umuntu w'Imana ararakara aramubwira ati yabaye wakubise gatatu cyangwa gatandatu watsinze Abisirayeli kugeza aho bazarimbukira, Abasiriya kugeza aho bazarimbukira, ariko none uzatsinda Isiriya gatatu gusa. Mwumva igikomeye muri uyu murongo, mwumvise ko muvumbuye ko intsinzi yawe ingana n'umwete ukoresheje. Yakubise imyambi gatatu gusa, ubwo azatsinda gatatu gusa, ubwo bivuze ngo intsinzi uzagira ingana n'umwete ugira. Niba ugira umwete wa rimwe na rimwe, nawe uzagira intsinzi rimwe na rimwe. Niba ugira umwete w'igihe cyose, uzagera ku ntsinzi igihe cyose. Uyu mwami iyo ngo
akomeza karenze gatatu yari kuzatsinda akangana nuko yakubise hasi. Ubwo icyo dukura muri iri somo ngo abantu bose bahawe ubuyobozi bafite inshingano runaka bagomba gukura iri somo ku uruyu mugabo mu gitabo cyitwa Abami n'Abahanuzi. Reka tuhagire amagambo make nkasoma asobanura iki cigisho bagize icyo babivugaho. Ni cigisho ku bafite izindi ndimi ni cya 21, ariko ndasoma amagambo avuga ngo buriya kugera ku nsinzi bifitanye isano cyane no kugira umwete ndetse no kwihangana. Kugira umwete no kwihangana ni by'insinzi itegereza. Ariko kangere aho nshaka haranditse ngo Mungu hatende miujiza kwa watu wake tu wakati wanapofanya sehemu yao kwa bidii bila kukata tamaa au kuacha. Imana ntabwo izigera ikorera ibitangaza abantu bayo keretse gusa bakoze uruhare rwabo bakagira umwete ntibacike intege kandi bagahozaho. Kugira ngo uzagere ku nsinzi hari ibyo Imana itakora, hari ibyo itagukorera. Hano haranditse ngo ntabwo Imana izigera ikora igitangaza igikorera abana bayo cyangwa abantu bayo igihe cyose uruhare rwabo kuri iyo nsinzi batararukora. Mu gitabo cyitwa Uburezi haranditse ngo n'inyoni ubwazo zigira ibyo zikora ngo ubuzima bukomeze, ngo hari ibyo Imana itazikorera. Dusoma ko ari ibi izihe ibyo kurya, ariko ngo hari ibintu bitatu itazikorera. Ntiyazarikira ibyari zirabishoboye, ntiyagaburira ibyana byazo zirabishoboye, ndetse ngo nta nubwo ari yitoragura ibyo yazihaye. Ibyo zitabikoze ntacyo Imana yabikoraho. None hano haravuze ngo ntabwo Imana izigere ikora igitangaza ku muntu wayo atakoze bitatu, ngo agomba gukora uruhare rwe, ngo ariko ngo akagira umwete, ngo ntacike intege, ngo kandi agahozaho agakorana umwete ntacike intege kandi agahozaho. Muribuka Yakobo we yaravuze ngo nuko abasenga yavugaga ibya Eliya. Ni Yakobo gatanu uhereye ku murongo Yakobo gatanu umurongo wa 16 haravuze ngo ndetse no gusenga kumukiranutsi kugira umumaro ariko yasenganye umwete. Buri umuntu wese utagira umwete ntabwo azigeragera ku nsinzi, yaba muri ubu buzima busanzwe ndetse n'ibi by'iyobokamana. Nta hantu wagera ku nsinzi, nta muntu uzamuka mu ntera adakoze biriya bintu twasomye haruguru. Iyo utagira ingeso nziza, iyo utagira umwete, iyo utagira ubupfura ubunyangamugayo, ntabwo ushobora kugera ku nsinzi. Ugomba gukorana umwete kugira ngo uzagere ku nsinzi. Rero ngo ntabwo Imana izabikora, nta kizagufasha udakoze uruhare rwawe. Buriya kubabizi ndetse n'ubuhinzi, iyo duhinga hari uruhare rw'Imana n'urw'abantu kugira ngo imyaka iboneke. Ubwo abantu barahinga n'uruhare rwabo, batera imbuto bashyiramo n'ifumbire n'uruhare rwabo, iyo bimeze barabagara n'uruhare rwabo, aha batera imiti barayitera n'uruhare rwabo, urwo n'urwabo. Imana irabimeza n'urw'Imana, irabikuza n'urw'Imana, irabitubura n'urw'Imana, irabyeza bigakura n'urw'Imana. Niyo mpamvu umuntu agomba gukora uruhare rwe kugira ngo Imana ikore urwayo. Rero igihe cyose utazakorana umwete uzakorera bagufi, ntabwo uzazamuka mu ntera, ntabwo uzagera ku nsinzi. Muri make, yaba ucuruza, yaba uhinga,
yaba wikorera, yaba ukorera abandi, yaba usoma, yaba usenga, ibyo wakora byose ugomba gukorana umwete kugira ngo uzagere ku ntsinzi. Umuntu wese mu mirimo akora agomba gukorana umwete kugira ngo ijuru riwugororere. Kandi dukurikije isomo dusomye mu bami, hagaragaje ko intsinzi zangana n'umwete ugira. Kugera ku ntsinzi bizangana no gukubita hasi. Niba warakubise hasi gatatu, uzatsinda gatatu. Ni isomo rivuze ngo uzatsinda uko umwete wawe ungana. Niba ntawo nta ntsinzi, niba ari umwete ari muke intsinzi ni nke, niba ari mwinshi ni byinshi, ijuru rigororera umwete. Nusengana umwete uzagororerwa, nukurana umwete uzagororerwa, nusomana umwete uzagororerwa, uzahishurirwa amagambo y'Imana, usobanukirwa umenye. Niyo mpamvu ugomba kugira umwete wo gusoma, ijuru rigororera umwete. Rero mu bintu twasomye, ugomba kugira umwete. Ugomba kugira umwete, ukazagera ku ntsinzi. Ikindi twavuze tuza kuvugaho muri ya mabanga tuma tugera ku ntsinzi ku kintu cyose, twavuze ubunyangamugayo. Ubunyangamugayo, Yobu ibice 27. Reka tuhakure isomo ridufashe kuri iyi ngingo yitwa ubunyangamugayo. Yobu 27 umurongo wa 5 hari amagambo avuze ngo ntibikabeho yuko nabemerera ngo muvuze ibitunganye kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho ubunyangamugayo. Kugeza aho nta ubwo ushaka wavuga ngo aho kureka kuba inyangamugayo napfa. Kugeza ubwo nzapfa ntabwo nzikuraho kuba inyangamugayo. Ni ukwanga kugawa, ni ubupfura. Mu gitabo cy'Abakorinto ba 2, reka tuhasome n'iri somo. Ubunyangamugayo twabisomye mu mabanga atuma abantu bagera ku ntsinzi. Ndetse ariya mabanga twasomye muri biriya bitabo, urugo rwa Gikristo ndetse n'uburezi, twasomye haruguru ngo ni nacyo gishoro cy'abantu bataragira amafaranga ndetse n'abayagize kirayabungabunga. Ngo nicyo gishoro cy'abasore, niko byanditse mu burezi. Ngo nicyo gishoro cy'abasore, ubupfura, ubunyangamugayo, gukorana umwete, kuzigama ndetse bira byose twasomye, ngo nicyo gishoro nyamukuru cy'abasore batarashikira imitungo, ubwo byaguhesha n'amafaranga. Mu Bakorinto ba 2 ibice 6 ndasoma umurongo tugeze ku bunyangamugayo, ndasoma umurongo wa 4 haranditse ngo ahubwo ku kintu cyose twiha agaciro nk'abakozi b'Imana bagabura ibyayo, twihangana cyane mu makuba, mu mibabaro no mu byago. Ijambo nari nshaka ni uko ku kintu cyose wiha agaciro ukaba inyangamugayo, ku kintu cyose ukiha agaciro ukaba inyangamugayo, ukambara n'ubunyangamugayo, ukabana n'abandi mu bunyangamugayo, ugacuruzanya ubunyangamugayo, ukaririmba n'ubunyangamugayo, ukayobora n'ubunyangamugayo. Ubunyangamugayo muri byose buzatuma ugera ku ntsinzi. Buriya hantu hari ibintu bitatu bituma utazamuka mu ntera, nta n'uwagera ku ntsinzi atabifite, ngo n'ubunyangamugayo, n'ingeso nziza, n'ubuzima ndetse n'ubwenge. Ni ukuba ufite ubunyangamugayo, ni ukuba ufite ubwenge, ni ukuba ufite ingeso nziza ndetse n'amagara mazima. Iyo ibyo bintu utabifite ntabwo ujya ugera ku ntsinzi. Niyo mpamvu ubunyangamugayo bugomba guhabwa umwanya w'imbere n'imari ikomeye, ndetse niyo batanga akazi bakunda kubibaza kuba uri intakemwa mu mico no mu myifatire. Baba bavuze ko bagahiye inyangamugayo. Kuba ufite icyemezo cyo kwa muganga, baba bavuze ngo amagara mazima, ndetse bakakubaza n'ibindi, ariko ibyo bifatirwaho. Niyo waba ufite ibyiciro by'amashuri wifuza, utagira ubunyangamugayo, utagira ubupfura, ntacyo bikumarira,
utagira ubwenge ntacyo bimaze. Mu gitabo n'amagambo ngiye gusoma yavuye mu butumwa ku basore ni igifaransa, ni page 213, ariko ndayasoma mu gatabo kitwa Ahazaza Heza, page 224. Haranditse ngo benshi mu bigishwa ba Kristo ntibari biga gusohoza banezerewe inshingano zibareba muri ubu buzima, gukorera Imana mu bukanishi, mu bucuruzi, mu kuburanira abandi, cyangwa uri umuhinzi ugashira mu bikorwa amahame ya Kristo mu mirimo isanzwe yo muri ubu buzima. Ibyo bisaba ubuntu bw'Imana bwinshi n'ubupfura bukomeye kuruta gukora umurimo w'ubugabura. Bisaba umuhati mwinshi w'iby'umwuka kugira ngo ucengeze iyobokamana mu nzu ikorerwamo imyuga no mu biro, kugira ngo weze akantu kose mu mibereho ya buri munsi, kugira ngo ushire kuri gahunda ibyo ukora byose hakurikijwe urugero rw'iby'Imana ishaka. Nyamara kandi ibyo nabyo umwami arabitegeka. Umwami ategeka ko ubinyangamugayo uri gucuruza, ubinyangamugayo ubukanishi, ubinyangamugayo muri ateriye, ubinyangamugayo usanzwe mu biro, ugomba kuba uri inyangamugayo. Ngo Imana irabitegeka. Uri umucuruzi, kuba inyangamugayo uri umucuruzi, ibitabo byo bivuga ko uri umucuruzi ukaba ugiye kugurisha ibintu bifite ubusembwa, bifite defu, ugomba kubibwira ababigura. Aho ushobora kuvuga uti ibi birayi bakubaza bati biraryoshe, utoya, ukavuga ukuri kuri mu mutima. Waba ugiye ugurisha ucuruza ibintu nawe uzi ko bifite ubusembwa, ku buryo hari n'ibyo utagurisha ngo umuntu muziranye, wenda umuntu musengana, wenda umuntu muturanye, wenda umuntu wo mu muryango w'umuvandimwe, tubisi nabimugurisha. Igihe cyose ukora ugiye kugurisha ibintu bifite ubusembwa ngo ujye ubibabwira baguhe make ariko wabivuze, naho nubahangika bazabimenya kandi uzata agaciro, ntabwo uzagera ku ntsinzi. Niba ari umukiriye wabeshe ukamuhangika uwari kuzaza inshuro nyinshi, ntazagaruka, nta naba azakurangira. Buriya umuntu ugiye anyuzwe yagushimye agushimira n'abandi, umwe akazana benshi n'undi akazazana undi, ukagira abantu benshi. Ariko na n'umuhangika mu bucuruzi azagenda azabimenya kugaye, akugayire n'abandi maze ubuhombye, kandi azagusuzugura. Iyo umuntu atari inyangamugayo nta cyubahiro agira, abantu baramusuzugura, ntabwo yagera ku ntsinzi. Mu bucuruzi ngo Imana itegeka ko tugomba kuba turimo turi inyangamugayo. Mu bukorikori uzaba uri inyangamugayo. Muri ateriye udoda ukora imirimo y'ubukorikori muri iyo nzu uzajya uba inyangamugayo, uzagera ku ntsinzi. Yewe reka kugira ngo wumve uburyo wagera ku ntsinzi, mu gitabo cyitwa Uburezi hari amagambo ahari kuri page ya 68, haranditse ngo amakene akomeye kuruta andi yose isi ifite ikennye abantu cyangwa se ikeneye abantu. Abantu batagurwa cyangwa ngo bagurishwe, abantu b'abanyakuri n'inyangamugayo mu mitima, abantu badatinya kuvuga icyaha mu izina ryacyo, abantu bafite umutima namuhora ukiranuka inshingano yabo nk'uko urushinge rwa dira ruhora rwerekeye mu majyaruguru. Abantu baharanira gukiranuka n'ukuri kabone n'ubw'ijuru ryariduka. Ijambo nashakagamo cyane, abantu isi ikeneye kuruta abandi
n'abantu b'abanyakuri kandi b'inyangamugayo ibakenye kuruta iterambere rindi ririmo barakenewe mu muryango barakenewe muri rubanda barakenewe mu biro barakenewe mu iduka barakenewe mu itorero barakenewe ahantu hose ugisanga abantu barabuza abakozi hari itsinda ryabuza abakozi n'itsinda ryabuza akazi bibaho hari umuntu uje barakubwira uti ukumva ari kuvuga ngo mbonye umukozi wo mu rugo w'imfura namuhemba amafaranga menshi wamushaka ukamubura umuntu nyamuntu umuntu w'inyangamugayo w'umunyakuri ugira umwete agatunganya ntabwo yapfa kuboneka kandi abonetse twasomye ngo ntabwo ajya akorera abagufi ngo abe imbere ku mwami kubasoma ibitekerezo bitandukanye bya Bibiliya aya mahame yatumye Daniyeli agera ku ntsinzi yageze ku ntsinzi mu ishuri azarusha abandi bahanga batoranije mu bihugu birenze kimwe abarusha inshuro icumi yabaye umuhanga yageze ku ntsinzi yabaye inyangamugayo ndetse ngo byatumye aba umuyobozi ngo ku ngoma zose zakurikiyeho ni ukuvuga ngo ingoma yavagaho isimbuwe n'indi ntibikunda kubaho kuba uri muri ubwo wayoboye muri ubwo buyobozi buvuyeho ko yongera kugaruka ngo ayobore muri iyo ngoma yimye Daniyeli yakomeje kuyobora kuri buri ngoma yasimburanaga n'indi yagize intsinzi abitewe ngo yabitewe ngo yabitewe kanyasome mu gitabo cy'uburezi page 200 page 66 haranditse ngo kubwo kumvira Imana kutajegajega kwitegeka kutadohoka ubunyangamugayo n'urugwiro bya Daniyeli ibikobo twatangiranye twasanze ari amabanga tumugera ku ntsinzi byatumye igisonga cy'umupagani cyari kimushinzwe kimukunda kiramutonesha ndasubira muri aya magambo kugira ngo abaduteze amatwi namwe muyatekerezeho yumviraga Imana atajegajega kakatumye agera ku ntsinzi yari itegekaga kwatumaga atadohoka yari inyangamugayo yagiraga urugwiro bituma igisonga cyari gishinzwe kubarinda cyangwa kubacyunga kimukunda maze kiramutonesha iyo mico yaranze ubuzima bwe ubwo uko dusomye haruguru byaranze ubuzima bwe mu gihe gito aba ministre w'intebe muri ubwo bwami ku ngoma z'abandi ku ngoma z'abandi bami bakurikiyeho no guhanguka ku bwami hakimubundi Daniyeli yakomeje kuba umutegetsi w'umunyabwenge utunganye mu migenzereze wuje urugwiro n'umutima uboneye bifatanye no kudakebakeba ku mahame ibyo byose byateraga n'abanzi be ubwabo guhamya ko batamubonaho impamvu cyangwa igicumuro kuko yari umwiringirwa ntabonekweho n'amafuti cyangwa ibicumuro Daniyeli igihe ingoma zasimburanaga we ntabwo yabaga ahangayitse yategekaga mu ngoma yimye rero kugera ku ntsinzi byatumye Daniyeli agezwa ku ntsinzi na ya mahame
twasomye haruguru. Danieli yageze ku ntsinzi. Yosefu nawe ya mahame yatumye agera ku ntsinzi. Akimara yari imfura ntabwo yafatanyaga na bene se gukora ibibi. Ndetse niyo babikoraga yabibwiraga se. Yangaga ibibi. Bituma samukunda nawe aramutonesha. Bene se bamugirira ishari baramwanga. Bisoza bashaka kumwica bageza aho baramugurisha. Ariko igihe ngo yabonaga atanye agiye kure bamugurishije atanye na se na avuye mu gihugu cy'iwabo ngo yaragambiriye mu mutima we ngo ntabwo nzigera mpemukira Imana ya data. Agambirira kuba inyangamugayo. Abo munyamwete abinyangamugayo kwa shebuja mu rugo rw'umwami. Ndetse ubunyangamugayo bwarabuzira byatumye afungwa aho ngo yari afite ubwenge, yari imfura, yari inyangamugayo, yari afite n'uburanga. Ndetse ubupfura bwe, ubwiza bwe, uburanga bwe, yari mwiza mu ngeso ngo byatumye nyirabuja yifuza ko aryamana nawe. Ubupfura n'ubunyangamugayo bwatumye abyanga kandi yari yiteze ko abizira, atari ukubizira gusa ahubwo ko ashobora no gupfa. Ariko yakomeje kugendana ya mahame yo kugera ku ntsinzi. Ku bazasoma bakurikiranye igitekerezo cye cya Yosefu, yageze no muri gereza aba umuyobozi. Barebeye kuri bya bintu gusa byo kugera ku ntsinzi, ntabwo byagarukiye aho gusa. Yasoreje kuba ministre w'imari. Danieli yabaye ministre, Yosefu nawe nuko. Kandi bageraga ku ntsinzi bakagera mu rwego rwo hejuru. Ntabwo umunyamwe, nta muntu ugera ukora biriya twasomye uzigera ukorera abo hasi. Ntabwo ubwo bivuze ngo azakorera abo hejuru, kuko turi kwigira imbere kandi tukaba hari abantu wenda byashoboka ko tutatangiranye. Icyigisho cyacu kivuze ngo amabanga atuma ugera ku ntsinzi ku bintu byose. Reka turi kwerekera imbere aho dusoreza, reka twongere tuyasubiremo. Ku bintu byose waba ukora tutazi ibyo ari byo, wowe uduteze amatwi. Ntabwo tuzi ibyo ukora. Wiga, uhinga, uri umukanishi, icyo waba uri cyo cyose, ngaho tega amatwi tuguhe inama z'ibyanditswe zizatuma ugera ku ntsinzi. Kandi nubikurikirana ukaba uzi kwitegereza, dore ko abitegereza ngo Imana ijye ibaha kumenya ikabaha n'ubwenge, nugera no ku ntsinzwi cyangwa watsinzwe uzajya uvuga ngo kuri ya mabanga akasinaga ntabwo nagakoze, niko katumye nsindwa. Ngaho katubisubiremo nk'uko twatangiye tubibabwira. Ayo mahame nayakurikira ni ukugira umwete niho twatinzeho, n'ubunyangamugayo nicyo twavuzeho, ni ukuzigama, ntujye uba imbata y'ibyadutse y'ibigezweho. Ngo iyo ubaye imbata y'ibigezweho ngo hari ibintu bine utageraho cyangwa se bitatu. Ngo iyo uri imbata y'ibigezweho ngo ntugire ubwenge. Iyo uri imbata y'ibigezweho ntugire ubukungu. Iyo uri imbata y'ibigezweho ntugire ubuzima. Iyo uri imbata y'ibigezweho ntugire ubukristo. Uzajya uzigama. Ugomba kugira umwete, ukazigama, ukabinyangamugayo, ukagira temperance, ukagira kwera. Iri ni ryo banga ryo kugera ku ntsinzi nyakuri. Andi mabanga ataraya nayo twaganiriyeho ni ukugira gahunda, ni ugutunganya, ni ukubahiriza igihe, ni ukwitegeka, ni uguca mu maso, ni inyifato iboneye, ni ukwitamba, ni ubunyangamugayo, ni ukugira urugwiro.
ibi ni ibyangombwa bishobora gutuma ugera ku ntsinzi hata ku buryo ushobora kuvuga ngo uyu namubeshe yari umukiriye wanje none namuhangitse kandi yanguriraga byinshi none yagiye azajyana n'abandi uzamenye ngo ibanga cyangwa byaciye mu irembo ryo kutaba inyangamugayo niyo mpamvu buri wariwe wese agomba guharanira kuba inyangamugayo tugafata ingamba tugafata umwanzuro nkuko yawufashe Yobu kugeza aho nzapfa ntabwo nzigera nikuraho ubunyangamugayo abatagira umwete bibiri babwira ko bazajya gufata urugendo shuri ku kimonyo kikabigisha ibintu bibiri gikorana umwete mwinji nta gihe musanga kiraho kidakora mukongera mukacigiraho kuzigama kijya kigira ibyo gihunika mu gihe cyose cy'imvura kikaba kiri kuryibye cyahunitse igihe cyose kubakizi bakitegereza ntabwo ikimonyo ushobora gusanga kibereye aho kitari gukurura ibintu kitari gupakira kitari kujyana kitari kujya guhaha rero reka uwari we wese aharanire kuzagera ku ntsinzi ku bintu byose wabukora niba uri umunyeshuri uzigana umwete niba uri umucuruzi uzacuruzanya umwete n'ubunyangamugayo uzagire kwera uzagera ku ntsinzi uzagira ubupfura ubunyangamugayo uzakorana umwete ku kintu cyose reka uwari we wese aharanire kuzagera ku ntsinzi ubwenge buzadushoboze kubigeraho no kubishyira mu gaciro ijuru rizagororera umwete kuko intsinzi ingana n'umwete wagize imana ibidushoboze ibishoboze namwe baduteze amatwi kugira ngo tuzagere ku ntsinzi nibyo tubifurije namwe ngo twifurizanye kugera ku ntsinzi mu izina rya Yesu amen Amena mwigisha wacu arakoze utigejejeho icyigisho cyari gifite insanganyamatsiko ivuga ngo ibanga ryo kugera ku ntsinzi ku kintu cyose nta na gito yasigaje ahubwo nkuko Bibiliya mu rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya gatandatu umurongo wa gatatu avuga ngo cyakora ku kintu cyose twiha agaciro nk'abakozi b'Imana bagabura ibyayo rero yatwerekaga ko muri buri ngingo yose kugira ngo tuzagere ku ntsinzi y'ikintu cyose twifuza dusabwa kuba turi inyangamugayo turi abanyakuri ndetse turi n'abiringirwa ndetse turi n'abanyamwete ku murimo wacu rero naha buri muntu wese kugira ngo akomeze agire uwo mwete kandi abiharanire Imana izabimushoboza rero tugana ku musozo twabonye ubutumwa bwanyu abenshi bagiye bagaragaza ko bari kumwe natwe yaba bari kuri YouTube batubwiye ngo amena bibashimiye ibyigisho babonye uyu munsi namwe rero dukomeje kubashimira ko mwakomeje kubana natwe muri itsinda rigari ndetse nabo kuri Radio Rise namwe mwese turabakiriye Imana ibaho umugisha tugana ku musozo rero kuba tutatangiranye ngi wari ku buyobozi bwa gahunda na mazina nitwe Yamuremye Bertin tugiye gutora indirimbo yo mu gitabo maze tuyiririmbe dusenge maze dusezeranewe kandi tubararikira ko mu gitondo dufite amateraniro guhera saa 11 kuri Radio Rise ubwo niho turahurira mwese turabararitse Imana ikomeze kubarinda tujye kuririmba indirimbo ya 30 maze dusezeraneho dusenze Ngaho musura kuzeburija turuhuke Kandi ubwimurize ijoro zakaturamye uwiteka twebwe twese Wera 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 mwami mana Wigwije ahantu hose nta kitaguhishimwe mwami mana Mwamenyera ubugingo teranya bagushuka buzuze bose urukundo ubagira ubwoko bwawe bakuramye wera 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 mwami mana wigwije ahantu hose nta kitaguhishimwe mwami mana Umwijima nugwira dukingira imbabazi
tukwegereza imitima hirya y'ubwiza bw'ijuru ngo duhirwe wera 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 mwami mana wigwije ahantu hose nta kitaguye shimwe mwami mana duhe kukwiringira ngo ubwo tuzapfa mwami twongere kubona umucyo ijoro rishirite katugushime wera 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 mwami mana wigwije ahantu hose nta kitaguhishimwe mwami mana. Data wa twese uri mu ijuru ryera, wowe nkomoko y'ibyiza tubona, tugutambiye ishimwe kuko waturinze uhereye muri gahunda twatangiye z'igitondo, ukaba uduhaye no gusozeza uyu mugoroba turi bazima, uhabwa icyubahiro. Ineza yawe nituma tudashiraho, urukundo rwawe nirwo rukiri kumwe natwe, ubwo watugeneye ibyigisho byo kudufasha, ukaba waduhaye guhugurwa kuvuye muri ijambo ryawe, uturinde kubikerensa ahubwo bibi byo kutwungura maze nidutsindishirizwa nawe tuzaguhimbaze. Tugeze mu kanya k'ijoro, ubwo amanywa yimukira ijoro, natwe intekerezo zacu zimure mu bwami bwawe, kandi twese duhe guhurira mu cyumba cy'ahera cyane, tubikwatse mu izina rya Yesu. Amen.